ntabwo dupfo by'abagore abagore bararenze barashoboye hari ibintu byinshi bakora tutakora gitura bemera birazwe ariko iyi si tugezemo yaka kanya ntabwo nzi igitekerezo abantu cyavuye Andrew Tate wakunda kuvuga ko kari matrix cyangwa se hari nk'abantu bashaka kugira ngo bapikinagaze igitsina gabo ubona ko abagabo agaciro kabo kari kugenda karangira kaza neza muri wino podcast amazina yange banyita Jamari uyu munsi twaba dufite abatumirwa nagira ngo batangire babibwira twahera iburyo bwanje nakoze nitwa Nice Maker nkaba ndo munyeshuri nakoze kubana nange kuba isa mu kigo TikTok cyangwa Instagram amazina TikTok nitwa Nice Maker na hose na Instagram ni Nice Maker nakoze amazina yange nitwa Joki nange ndo munyeshuri Joe Spacebar 101 Instagram nitwa Joki. Wow. Yes. Thank you. Murakoze amazina yanjye ni Gikundiro Priska nanjye ndi umunyeshuri kuri TikTok nitwa Hasasichid no kuri Instagram. Okay. Murakoze nitwa Nitegeka Jile ndi umunyeshuri nkaba numu graphic designer numu UI and UX design. Ah, that's nice. Kwa ni umujournalist. Upcoming journalist. Social media, I don't actually use it that much, so. Okay. And the most is my guy. You don't post. Murakoze, nitwa amazina ni Kwizera Hussein. Ariko benshi bazi kuri Chef Hussein. Ku mbuga zose. Twitter, Instagram, TikTok. Ano wose ni Chef Hussein. Uyu munsi rero twagize umugisha wo kuba natumiye abantu akazamo n'umuntu w'umustari kuri TikTok urimo uganira kuri topic tuganira buri munsi kandi akaba afite engagement idasanzwe ariwe Chef Hussein. Nagira ngo ndatangira tubwira ibijyanye no kuba chef kuri social media kubera icyo wahisemo gukorera cuisine yawe kuri social media ese urimo ubikora ute? Ubundi njya gutangira social media nabitangiriye kuri X cyangwa se yahoze ari Twitter. The idea nagize naravuze ati wana mu Rwanda ibintu biri kugenda bitera imbere right ibintu biri kugenda biza so naravuze ati kuko nkunda gufollowinga cyangwa se kureba ibintu by'ahandi hantu naravuze ati kubera iki abashefu cyangwa se abantu bateka miri professional apana byo kuvanga umuntu wese azi guteka guteka muri professional kuki ahandi berekana ubumenyi kuri ku social media bashari ubumenyi bwabo abandi bakaba icyo babigiraho why not mu Rwanda abantu bazi guteka abantu bazi bafite ubumenyi mu guteka kuki badasharinga ama ibitekerezo byabo cyangwa ubumenyi bwabo ngo angira kintu abandi babigiraho bitangiye igitekerezo ndavuga ati nta kuntu umuntu yajya byibuze bikiye ndi kugenda amenya nabisharinga abandi wenda cyangwa se nkaherekana nyine mu skills zanjye mu guteka abantu nyine urabona ko mu Rwanda kera bafataga igikoni nyine nk'ikintu kizuguritse abagabo badakora surtout ça ya ariko ntabwo muzu ibintu bibera mu bikoni by'amahoteli by'amarestora bo abantu benshi batekereza ibikoni batekereza n'ibyo mu ngo zabo gusa ariko ntabwo babazi ngo mwa mu mahoteli mu marestora akomeye n'ibikibera mu gikoni cyabo nibyo rero nagize igitekerezo cyo kuzana kuri social media no kugaragaza muri make ibyonzi nibyo ngenda amenya so ikibazo cy'amatsiko iyi cuisine uri gukora uyu munota uri kwigisha abantu ni uri kwiga ibintu bijyanye na hospitality cyangwa ni wowe uyigishiriza kubwawe ukateka ibyuzi no bo nize igikoni nize igikoni nka career muri high school for 3 years ni abari section twa culinary art okay yeah so nahise mbiva mu njya mu gikoni mita njya mu gikoni ababyeyi bagiye banshishikariza kujya kwiga za muri university ariko njyewe wangiye university kuri njyewe ntekereza ko ari waste of time ubwo bayirimo ba nyine kuri njyewe ntekereza ko ari ugutakaza igihe n'amafaranga kubera ko nyine kuri njye ntekereza ko university yakabaye ari ahantu ho kujya gushaka specialty ku kintu runaka ugiye gukora utari ukuvuga ngo ni ugupfa kugenda gusa nyine njye university ntabwo nyiyumvamo nakumva uwo mwanya wakawukoresha gusa nkiga ibicaro kubwanjye nyine ko ngiye mbyumva so nahise njya mu gikoni nibwo nahise ntangira gusharinga nyine ubumenyi bwanjye mbitangira kuri Twitter ntangira nandika
ona kuri Twitter ubundi nyine algorithm yayo ubundi nukwandika abantu bagasoma ntagira nandika abantu barabikunda cyane nyine ubona ni ikintu kitari gisanzwe nyine yes kuri innovation eribo bwa mbere byari bije noneho abantu barabikunda mita ngitekereza cyo kuvuga ati no kwandika gusa ntibihagije reka nge nkora na video mbereka mbereka ati wenda ikintu bagikora gutya buriya abantu benshi mu Rwanda ubundi muri ibiryo bimwerega muri hari ibiryo bimwe murya ariko the idea kwari kuza nkabereka ko ibintu ibiryo muhaha ibiryo duha kuri kano kuri ku makarisiye hari ukuntu ushobora kubikoramo ibindi biryo bishyashya abantu batari bazi ku buryo byanyu byo kuvanga umuntu arije ni imwe buri munsi kuvanga ngo n'umuceri ni igitoki ni birayi ni bijumba ni imboga z'ibishyimbo bikabirarangiye akwereka ukuntu ushobora kubyazamo ututuntu tutusanzwe ukatwabyazamo ibindi bintu utaruzi wow yeah bitangira gutyo abantu barabikunda cyane mita TikTok nabwo nago yari taragiranuza cyane nabwo mitanyijyaho ntangira kubisharingaho then umaze ikinga niki kuri ukoresha TikTok muri rusange cyane seramaze ikinga niki TikTok uposting izo video sire tukuko izi video sibuse nka last year nko muri November nabitangiye wow biza gutyo nyine nibwo nayise none ngira n'ikindi gitekerezo ko twasuka ibiganiro nyuma cyakize video nyine zanje mubona zitari zisanzwe kuko bakurikira chef Arsene okay ndagira ngo tuganire muri rusange tubaze wahoze unganiriza umbwira ari umushuti wawe nawe uri umwe influencer ukoresha TikTok wavuze ko experience yawe kuri TikTok nyine ndagira ngo dusobanurire impamvu wote udapostinga nubwo bifirima utabishyira Jewe nago navuga ngo impamvu na postinga ni iyi cyangwa nuko ntaba nayo ibintu byo gupostinga afite ahubwo nuko abantu benshi mu Rwanda cyangwa wenda reka nishyiremo gusa tugira nyine confidence nkeya wenda ukavuga nibazana nyine comment iri negative umuntu nawe fata gute bigatuma nyine umuntu agabanya cyangwa se ariko apostinga gake Yeah, ubundi first of all you need to know ko social media is not for the weak. Social media iyo uje kuri social media ugomba kuzifite umutima ukomeye. Yo kuko wo kuzakira ibitekerezo bizamba ku bantu bose kuko ugiye kubwira abantu utazi. Hari abantu baba bararakaye byababaje muri isi. Hari n'abandi bantu uje kubwira nyine utazi. Abo bantu bose rero bose baba bagomba kukubwira uko babyumva. Wowe ubundi umuntu ari gukora video hari target runaka bashaka hari ikintu runaka bashaka kugira ngo agaragaze rero hari igihe wowe uko ubyumva rundi muntu utabyumva nkuko byumva uwo muntu rero araza akagutuka nibyo namubwiraga ati umva nyine wenda nkuyu muteta afite awuzanye nko kuri Twitter nibwo yayibona neza icyo nyine kuko kuri Twitter okay kuko natangiye kuri Twitter ho rwose hari abantu nyine baba bariho ari cyo kintu bakora ari ugutukana gusa Suko aya nagaruka no gutukana. Okay hari abatukana ariko hari nabandi bantu bo bashinzwe kugupfobya nyine. Bakakwereka ko ibintu nyine bo bashinzwe muri macyari positivity na negativity. Kuri Twitter umuntu avuga ibintu ukabyumva. Rero mbaye ndufite nyine umutima uvuga ngo bamvuze nabi naba naragiye kera. Kuko hari nka post nigeze gukora byo ewana. Abantu ewana kabisa abantu nako sinzi abantu baratukana turatukana umunsi wose ariko nyine ukagira replying abashyiraho replying kuri Twitter nyine barabizi nyine abaze Twitter bya Twitter bwo barabizi ariko nyine kuri social media ugomba kumenya ko abantu giye kubwira nago bose bafata ibintu kimwe nkawe kandi batekereza nkawe yo ahubwo itufata za negative comment ugatuze byazamo ngo content ukareba nk'ikintu yakubwiyeho ugatubona ko byibuze uwo muntu yakoze negative comment ariko yarebye ibintu byawe buriya aho kugira ngo umuntu arebe ikintu cyabwo yakireba akavuga ko abyumva ariko byibuze yakirebye ni ibigaragaza ko Andrew Tate niwe wavuze ngo abantu benshi baranyanga ariko n'ubundi ngo they are still a fan urumva iyo umuntu akureba akakubwira nabi aba ari umufana nyine bivuze ngo abagukurikirana ngo arebe wakize ubwo bakurwanya ariko abakureba rero ntabwo biba bikwiye kuko kugutera ikintu n'iki kintu gitinya abantu benshi batinyira social media kandi okay reka tugaruke kuri umuvandimwe wavuze ko ukunda gustalkinga yeah eh wari wa stalkinga content yo mutipa kora of course namufollowinze nkigera hano namufollowinze nkigera hano ni umushongereza wabigize umwuga sinzi niba maybe njye n'inshuti zanjye dufite group ya WhatsApp
ushinzwe gushungera ubundi mukanashyiramo n'amakomantere dufite na broadcast channel kuri WhatsApp kuri Instagram ko dukoresha Instagram cyane muri make buri makuru yose y'inshuti zacu za hafi zicara ku mbuga nkoranyambaga tuba tuzifite cyane ubu nawe baragushyiraho ubu ngubu ndabizi kaze before umuntu bita Crispe umuntu bita Shema Nathan akunda kwita Jiden I know ko comment ize ntayibuze kuzikira kuko it's the first time mbonye ko ubwa mbere yari ku makuru ya African News ari content nari ndimo ibintu bya by diversity ho ntabwo babonye uburyo bakomantinga kuko just ni amakuru acaho byagaye gatuye gusa akarere ko kaba kafashwe agastrik ko kuri televiziyo kaba kafashwe so gushungera byo ni umuco kuva secondaire dukunda gushungera cyane rero nkimona ibyo akora maybe yari bivanze ari gukora siporo araho ari gutegura imboga rwatsi amaseneri ibintu nk'ibyo hari nawe ari kuvuga high value man ntabwo ndegera reka try playing ayo pudi ko nacyo okay kugira mbere yuko twinjira muri topic nagira ngo tubaye tuganire nawe watubwira muri make effects ku social media uyikoresha ute ukora ama challenge cyane navuga ngo mfite stand ngo nkore iki ngiki because kubona ntuza like a stand runaka cyangwa se content biri mu bintu bikomeye actually respect ku bantu nyine be specializing so I believe ko maybe mu myaka iri imbere cyaze mu gihe kiri imbere nzashaka ahantu runaka nyine magazine yeah but about the confidence njye nta kibazo ibyo mbigira abantu people's comments ugira negative comment yeah ndazigira tu people are like uri kwikina and all that ariko personally ntago ari ibintu offense yeah cuz umuntu nyine ku giti cyawe like whatever nyine of course twese nange harabo ntekerezaho ina negative way I'm not gonna lie rero nta kintu ari commenting mbese utanga feedback kuri ku bintu bya abantu bavuga ibintu yenda kuzindi TikTok okay ntago nibuka I don't remember myself ndi commenting a negative thing ariko iyi kintu cyakacinze my attention nda commenting like ibintu byo gutereta abakobwa bari broke birangiye na n'uyu munsi bro igihe kirageza ndabahungu tubonye agaciro kacu manika first of all urabizi neza ko nta mukobwa ushobora gukundana nawe ukennye urabizi nta mukobwa wakundana nawe ukennye right so niba nta mukobwa wakundana nawe ukennye gute twebwe tugomba gukundana n'abakobwa bakennye igihe kirageze ngo natwe tube turi kumwe n'aba high value women you know ntangije movement mu Rwanda soft guy era know your worth kings bro okay let's stop utugiye kugura urubuga utubwiye iyi soft man era udusobanurire kuko biba byiza turagufite nawe mpamvu kujya kuri telefone man this is good impamvu byishimiye kuba turi kumwe ni uko hari abantu n'umunota bari bandastandinga bari to be a man kubera ko turi muri confusion ya feminist turi muri confusion yuko social media abantu bose bafite point of view zabo ugasanga za high za standard ababyeyi bagomba kuduha se cyangwa baduhaye turimo zirimo ziragenda ziducika watangira utubwira iyi movement wakereye watangije n'impamvu wabitekereje bo ubundi sinzi uko nabivuga iyo urebye ubundi okay ubundi na naturality uko imana iko imana yaremye abantu imana yaremye umugabo n'umugore hari naturality y'umugore hakaba na naturality y'umugabo ibyo bintu ni ibintu imaze imyaka biriho nyine kuba umuntu ari umugabo no kuba umuntu ari umugore icyo kintu abantu bakunda kugikora confusion ntabwo dupfo by'abagore abagore bararenze barashoboye hari ibintu byinshi bakora tutakora gitura bemera birazwe ariko iyi si tugezemo y'aka kanya ntabwo nzi igitekerezo abantu cyavuye Andrew Tate wakunda kuvuga ko kari matrix cyangwa se hari nk'abantu bashaka kugira ngo bapikinagaze igitsina gabo ariko igitsina gabo kiri kugenda gita agaciro cyangwa se nta bagabo nyine ubona ko abagabo agaciro kabo kari kugenda karangira gakeye gakeye ni ukuvuga ngo ubona umuntu w'umugabo bijya gutangira byatangiriye kuri ibintu byateye aho ujya kubona umuntu w'umugabo wavutse ari umugabo ashatse kwigira umugore ibyo bintu nibyo bintu ubundi byatangiye kuzana ikintu cyitwa softness mu bagabo noneho hahita haza hataduka abantu bitwa abafeministi
feminism ubundi igitekerezo cyayo nicyo kwerekana ko nicyo kurwanya ikandamizwa ry'abagore bakerekana ko nabo bashoboye ariko ari aba feminist babikabiriza bagashaka kwerekana ko umugore no kuvuga ngo is the same nk'umugabo cyangwa se rimwe na rimwe n'uwo mugabo nta kintu avuze cyane imbere y'umugore ko umugore ngo n'ubundi ibyo umugabo yakora ngo yabikora kandi wengana kwa n'ibirenze bagashaka guciririkisha abagabo ibyo bintu byose nagiye mbireba ngenda nkurikirana ama speech y'abantu benshi ngenda ndeba hirya no hino ubona ko ikintu kitwa kuba umugabo nyamugabo biri kugenda bishira mu bagabo sinzi nimbere kubyumva ndabyumva kubyumva so nagiye mbibona handi ndavuga atari kubundi wana ko mu Rwanda rige ibintu niko biye kugenda biza ndavuga ati ibintu kuki mu Rwanda wana ko aba feminist rwose ara feminist bakamishije bo ngo rwose wagira ngo bavukiye kurwanya abagabo ngo umugabo ngo men is trash ngo nibiki nibiki ariko buriya twese turabize neza ko umugabo impamvu yitwa umugabo tuzi impamvu yayo kimpamvu nyine umugabo hari uko yaremwe imbaraga z'ubushobozi afite ibitekerezo hakaba nuko umugore aremye imbaraga ze ibitekerezo bye ibyo nabyo bintu bigomba kuza bikuzanya bikubakwa umuryango ariko iki kintu cya feminism cyacuritse ibintu gishaka guciririkisha abagabo kuko ngo bahawe ububasha bwo kuzamura abagore cyane abagore rero bamaze kuzamuka bashaka kuduciririkisha ngo duciceke tumere nyine nk'inkoko bajye bavuga nyine dutuze n'ibyo bavuze caha ibyo bintu rero ngiye narayibonye mbona bidakwiye ikindi kintu ari naho izi video zanjye kenshi sikunda kuganisha urabona abasore cyangwa se abantu arubyiruko muri rusange abantu bakiri kuzamuka ona abakobwa bafite ukuntu hari ikintu kiri mu Rwanda ko umuhungu nyine udafite amafaranga imbere mu maso y'abakobwa benshi abarimbwa barabivuga ko bajya bivuga ntabwo tuzimva bayivuga cyangwa bavuga kugira ngo abantu babarebe kuri TikTok simbizi niba bivuga kugira ngo abantu babarebe ariko ibyo bintu wenda rimwe na nyine birumvikana rimwe na rimwe ni ukuvuga ngo ubundi hari age ubundi hari ikintu kimwe abakobwa nabonye birengagiza uko umuhungu akura siko umukobwa akura tuvuge wenda nko ku bakobwa umukobwa kuva ku myaka 16-17 kugeza muri za 20 na abari mu bantu bakunzwe ku isi abantu bose bamushaka abantu bose bamureba nyine uko abakimeze neza abakiri fresh nyine akisiga utumeka tukamufata acyambara bikamubera urumva muri make acyambara akantu nyine ubona ku nyine muri make abari muri abari ku isoko muri abari ku isoko muri make abari abameze tuvuge nk'inyanya zarangira kwese noneho imyaka uko ikindi zamuka 27-28-30 murabizi neza ko mu Rwanda bamwe batangira kwiheba ngo baheze kwishyiga bivuze ngo imyaka yabo mu kuba abantu babanda babavariwetinga igira igihe igihe runaka cyangwa se iri limited mu gihe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ariko abasore urabona mu myaka 20 kuzamuka ubundi nyine nibwo umuntu aba akiyubaka umuntu arangije kwiga atangiye guhiga ubuzima amafaranga akagenda aza uko umuntu agenda ari impamvu usanga nyine abasore bavuga ngo abasaza batumaze haba urumva noneho ibyo bintu nibyo nabwiraga abasore ibyo bintu twakwiye kuba tubyi understanding ni ukuvuga ngo niba uzi ko uri mu gihe cyo kubushaka amafaranga kandi bano icyo gihe ari cyo bakwiye kuba ari mubwo bameze neza basohoka abantu babitayeho cyane baradushuka bagashaka kutwumvisha ko tukiri nyine nta nyine umuntu aguca intege akubwira ati urakennye nta mafaranga ufite nta kintu umaze nta kintu twavugana urumva wakongenda ati ngo umuntu ufite amafaranga first of all kujya kuza wabizi neza ko ukiri kwiyubaka uri kubyumva ntago specifically navuga ngo ngiye kumubaza ikibazo rero ahantu yakunze kuvuga ngo abagabo bari gutakaza nyine value yabo ntago wa pointing out eske niki gituma nyine uwo mugabo agira iyo value as value nuko umugabo agira namusubiza umugabo agira value igihe yumva ko afite agaciro nuko rana nkiyo bavuze ngo amashanyarazi arapfuye bagahita bahamagara ati yenda yitwa Arsene reba amatara arazimye icyo cyonyine kuba batekereje ibyo zina bakavuga ngo Arsene bakamuhamagara ayo niyo value afite noneho aho sosiyete igeze nk'uko yabivugaga aho sosiyete igeze abantu bose bajya kuri social media bati abagabo ni trash abagabo ntacyo batumariye hahandi bahita bakubanga kuri ba batipe
babaye abana beza kuko turaza no kuvuga what is to be a nice man n'impamvu tugakwiye kubyivita muri rusange kuko inyumve y'ibyo muvuga muri rusange abagore niko tubashinja ntabwo ibyo muvuga ari byo mushaka mu gikorwa niyo mpamvu yavuze ati abagabo bataye agaciro kuko ntabwo mukitubwira ko ntabwo mukitubwira ntimutwereka ko mudukeneye ngiye ndatangira n'uyu muhanzi kubera ko ibintu wavuze bimwe nibyo ariko ibindi ngiye ku ruhare rwanjye ntabwo numva kabisa kubera ko nyine ari ukuvuga ngo umugabo ntabwo nyine atangira kujya hasi ye cyambere ntekereza ko ari wowe ku giti cyawe ukuntu yumva kiri kumbura uri gusubira hasi icyo ni icyambere bitewe na sosiyete icya kabiri ntabwo umuntu umukobwa cyangwa nyine umukobwa cyangwa whatever ashobora kugenda ngo avuge ngo man is a trash ahubwo aba ari topic runaka aba yavuzeho ashobora kuba ari kuri abahungu basigaye bacana inyuma umuhungu asigaye aza akakubeshya kandi ari akubwira ngo nza kujyana hawe kandi nta kintu nyine ntabwo umukobwa ashobora kuzaga avuge ngo uyu muhungu ni imbwa kubera ko iyo uhuye n'umuntu ukabona ibintu byose arabyujuje yaba afite mu mutwe ni umuhungu ufite ahantu azajya ahantu ashaka kugera ni umuhungu ufite nyine twese turabizi ntabwo umukunda ubukene icyo cyo ndakindi kandi cyane ibintu bavuga ngo abakobwa dukunda amafaranga igihe ndayakunda cyane kandi nawe urayakunda cyane niyo mpamvu akenshi abahungu nyine umuhungu wize neza avuga ngo ntabwo ngiye umukobwa nzari kumushaka ngo ngiye muguraza ngiye mumubwiriza akorera ikofi umukobwa nyine arabanza akakureba imico niyo mpamvu ikibazo ngiye ikibazo nyangira ababyeyi bacu niba mubafite kuba kibafite iyo wabajije amateka ntabwo kubwira ko atangiye afite ubushobozi yari afite icyo akora akenshi kera babaga banafite n'uyendi wabo bakaza bakambwira ati dore umurima bakamuha ahantu bakamubumbira amatafari bakamufasha kubumba amatafari akazamura inzu akayuzuza bakajya kumurangira umugeni tugiye kwa kanaka ari umukobwa agenda mugiye mushaka vari icyo yabaga akeneye yari kuvuga ati azarya abone aho aryama none ubu ngubu ugomba kuba mfite kawunti ariko nyine hari iterambere sisa tugiye n'abantu bakundana n'umuntu kubera ko ufite amafaranga kuko ushobora no kugeza mu rugo ukatangira kwacinya ukanzanira n'abandi bakobwa ibyo ni ibintu bibaho cyane rero njyewe ukunda umugabo first turakundana si ibyo ntabwo wagenda ngo ugire ufate umuhungu gusa ubonye ngo ufite amafaranga turakundana nande niba twahuza imico yawe yige ubundi nubwo nagutegereza ugakora nanjye nkakora ubundi amafaranga azanye you can date a broke man yeah of course ariko nanone nibyo navugaga hari buriya kuvuga ngo umuntu ari broke hari ikintu abakobwa bajya babiconfusing aho ni ukuvuga ngo abakobwa bafata umuntu uri broke nk'umuntu nyine udafite ubushobozi bwo kubaha ibyo bifuza sibyo ariko tuvuge nk'urugero ngewe mfite akazi cyane cyane hari ikintu nabonye abakobwa badakunda no mu matwi yabo abakobwa benshi cyane cyane ariko sinzi niba navuga wenda ngo abeza ariko abenshi ngiye nabashije kumva abakobwa ntabwo abenshi ntabwo bakunda process mu buhe buryo nshobora kuzana kubwira ati mfite umushinga nize umushinga neza wenda nanawutangiye mu myaka itanu wenda ndikwesimetinga ko uzajya unyinjiriza wenda nk'ibihumbi nka 500 ku kwezi nzajya mba nyafite cyangwa mu myaka itatu iri imbere uwo mushinga uzaba uri kunguka mubyaze n'indi mishinga hagata undi amuhamagara akamubwira ati hakaba hari undi uzi we izo 5 samiri abazifite za buri kwezi arazifite oredi arambwira ati tugende dushopinge tujye dusohoke tugende nyine tujye kurya ubuzima nyine naje gusanga abakobwa benshi bakunda ibintu by'ako kanya nyine ibyo nyine we ntago areba ngo ibintu ngo by'ejo hazaza ngo ibyo nyine ngo n'ibyawe by'ejo hazaza ngo ngiye ngo bindebe bo bareba umuntu wowe ufite icyo ako kanya uransohokana ntunsohokana turajya gushopinga ntitugenda urumva kumubwira ngo ubutegereje ngo imyaka ibiri iri imbere ngo ngiye ngo umushinga wanjye ndabizi ko uzagira cyangwa se ndikukwereka akazi nkora ndikukwereka ibintu nkora ibyo bintu bizadutunga imyaka iri imbere ibyo ntabwo kuko bashaka kubyumva bashaka ibintu by'ako kanya zana ibihumbi desa cyangwa ibihumbi 500 tujye ku Kivu urumva
Okay, it's nagari ikibazo nangiye kumubaza ahubwo nangiye kumubwira ni like abakobwa ari kuvuga in that case ntago okay nanga nge personally nanga no ku generalizing ngo mvuge ngo abantu bose niko bameze ariko abakobwa uri kuvuga ngo uko nabyumvise those are gold diggers ntago ari abakobwa nyine like basanzwe those are gold diggers kuko umuntu niba you're dating akakubwira ngo I need money ngo nkeneye umuganiro tugende igisenye and all that mutari kureba ngo mu planning wenda your future ahead cyangwa se murebe duhagaze dute dukora ibi cyangwa ibi ngibi tubire kuko niba umuntu you're dating akakubwira nkeneye 200,000 tugende igisenye ari byashaka nyine ibintu that's a gold digger njyana nakugira inama yo kumwihorera if you're looking for a good woman sibyo ariko ikibazo cy'amatsiko no guciye mu ijambo umukobwa good woman you're talking about so what is the characters njyewe ubundi like all this thing turi kuvuga ngo a high valued man a high valued woman nje na preferinga ko tubihera ntitwite tujumpinga ngo tujye kuri gender tuvuge ngo a high valued human sibyo kuko nyine mbere yuko umugore cyangwa umugabo you already you first you are a human being mbere ya byose but ufite character ufite category ubarizwamo yego hari qualities rero zituma ubarizwa muri iyo category runaka sibyo izo qualities nyine tugiye kuzilistinga zaba ndende ariko let's say for example umugabo wenda a hard working person umuntu ushobora gutekinga accountability ikibazo runaka so the moment you ufite izo qualities zose sibyo nge nagukwalifyinga as a high valued man ariko bimwe twavugaga ngo umugabo ushobora kuza akenstaritara yego ashobora kuza akaba yakenstaritara akishyura bills zo mu rugo ariko akagukubita for example I wouldn't consider you okay nyine considering nyine naho isigeze nyine okay nurugira nari ntari byinshi it's not kugukubita gusa sibyo ashobora kugutuka ashobora kukwimarasiyo yego twabonye ko hari nabagabo so for example agaterinda umukobwa kuko responsibilities zibaye nyinshi he runs away nyine byose akabyivana I wouldn't call you a high valued man sibyo you don't take responsibility so njyewe iyo tuvuze ngo values z'umugabo zimo ziracika personally sinyeka ko umugore cyangwa se society nyine ifite mu ruhare runini cyane it's no ruhare ruto yababigiramo umuntu kugiti cye nibaza ko ari we wiha gaciro for me to call you nkavuga ngo yeah he's a valuable man nuko mbona ibyo nkora nkabona ukuntu acting in the face of problems nuko nje nabivuga in that case rero kuvuga ngo women yes ntago vuga ngo ntago dukunda a long process nkuko abivuze sibyo ariko hari igihe umuntu akubwira akavuga ati okay njyewe don't worry right now ntago mfite like stability ngo ariko mu myaka nyine akakubwira umushinga ukumva really it's not ntago uri tangible sibyo ukumva umuntu nta gahunda afite mu buzima bwe ubahisigeze simpamya ko ushobora ari kubwira mu myaka 10 ishize ubwire ngo umuntu aba kuri social media akazi ka ni umwinfluencer arakorera kuri video 500,000 gupostinga video kuri kugira ngo abantu bayibone ari company ziza kumushaka zikazamura 500,000 sinzi ko mu myaka 10 ari kubikubwira wari kubibwira umuntu hano muri uru Rwanda ngo abyemere ko bibaho nubwo muri America bibaho nubwo hari nka wa mutipe uri famous kuri TikTok ageze kuri 175,000 by'amadorari kugira ngo ashyireho ikintu ushaka kuri Instagram kuri TikTok ibyo ni ibintu isi yarahindutse ni mamya ko gusa iyo uvuze kuri value twese tubakuri social media right twese mu buzima dukora turimo turashakisha gupursuing our dream right ntago turi gukora kubera ko kugira ngo we having fun yes we just want to follow our dreams niyo mpamvu nkaho kandi uvuze ati hari gihe buryo umuntu akubwiye ngo afite project abayibona niyo mpamvu bavuga ngo dreams abantu babashije kurisisa bose ni abantu bagira vision abandi batagira nabandi bantu babona nkubajije nka uyu Amazon cyangwa ukajya kureba Windows uburyo ahantu batangiriye bakakwereka mu myaka 25 niba ari Bezos yari afite ahantu hari icyapa hameze ku muhanda handitseho Amazon arimo avuga serivisi acuruza kandi abantu badashobora kwimagina ko izo serivisi zishobora kuba ngo umuntu ashobora kugura ibintu online atavuye mu rugo ibyo ndabyumva ariko do you believe ko hari abantu sibyo women and men nago ndi kuvaba ka kuranda hari umuntu ubaho ukabona nyine ntagariseriye mu bintu byisibyo ukamubaza ukambwira se where do you see yourself when abanyaka 10 imbere akatatangira kuvuga ati I want to be rich I want to be famous ariko ukamubaza se how like ibyo bintu ibikorwa nyine ukumva nyine nta kintu kiri tangible kirimo nge ni muri ubwo buryo nyine ndi kubivuga ejo ndiravuganye na sesanje ari gutera comment kuri iriya ndirimbo ngo
gotita shaka pizza and something like that. That yeah, sitanga akora hanze akaje mukese kubira iki aba bakobwa mu Rwanda ndaci yarakimbwi. Kuki baba bashaka ku relinga ku mujama. Nyine ibintu byose biri ku mujama nyine niba dusotse jama rishyo. Kosta ngo nibishye. Ibyo naga nanye ndabibona pe. Rero ndanje icyo nkintu ndakemera cyane ko abakobwa mu Rwanda tuba dushaka niba tunafite amafaranga. So my resume, who came to you? As a high-valued man, now go. But in number, since the new Mogani, quite a senior Vuze, you know, icyakabiri ugomba kuri mentally stable ku buryo nyine ikibazo cyose cyaza nago mbona umuntu cyamuhungabanyije ngo bino bya depression arimo kubona at this time you don't believe in depression yego bishobora kuza bikagutusha nka break up ushobora kuza gutusha ko tekereza impamvu break up yabaye kuko niba ntabwo wemera ko hari abantu bagira mu buzima hari etape umuntu agira akibaza impamvu ariko isibika mu nyuma bibaho impamvu ngubwira ko depression ni believing nuko nanjye byambayeho ariko ntabwo ubibirive nyine ndabwo umusobanuro what is depression impamvu hari gihe hagize ijya kuri bwo gatirira depression yego hari gihe bazo biba byinshi ku mugabo pe ariko nyine nk'umuntu w'umugabo ijambo umugabo undi ni ijambo nyine rebo rikomeye umuntu w'umugabo muri agaho ugomba kugira ikibazo ngo ubone umuntu nyine yabaye unstable ngo ubone ngo umuntu yahangayitse ngo arimo ku nyine umuntu yabaye weak ugomba guhita utekereza mu mutwe se iki kibazo ndakivuga kaminga gute kirangire kive mu nzira kuko buri abantu banabizi neza bavuga ko ibibazo ari cyangwa cy'ubuzima buriya ngo iyo umuntu afite ubuzima nyine buri stable nta bibazo afite icyo gihe umenye kugiye no gupfa buri iyo nta kibazo ufite mu buzima bugiye gupfa ibyo byo ni ibintu nyine cyangwa wabaye umusazi ubuze nyine utagitekereza ariko ubu ugomba guhura n'akabazo ukagakemura akaza kandi ukagakemura nyine ukabura umuntu uri mentally stable ku buryo ikibazo cyari cyose cyakaza wagikemura okay Arsene yari afite ikibazo bon ubundi ngiye mbara depression ari nk'umwijogonyura muri make ku muntu w'umugabo ariko akenda abakobwa babagira imitima yoroshye ni ibintu bisanzwe ariko n'abakobwa baba bararakaye ariko muri rusange ubundi abakobwa bagira imitima yoroshye nyine mu buryo buri emotionally abakobwa bagira imitima yoroshye kwa ikibazo gishobora kuza cyangwa se yashobora guhura n'akantu akamutusha nyine niyo mpamvu uzabona bakunda kurira mu tuntu twinshi ariko nk'umuntu w'umugabo ubundi mbere na mbere ukitwa umugabo uba ugomba kuba uri mentally strong physically strong urumva ukaba uri umuntu uri protector uri kubyumva ni ukuvuga ngo iyo bavuga ngo ugomba gukora cyane nk'umugabo kuko hari abantu benshi bazakurilayingaho nyine nicyo cyitwa kuba umuntu ari umugabo bivuze ngo Andrew Tate niwe wavuze ngo niba uri umugabo uba ugomba kubaka system igomba kuzafasha famiye yawe yaba umugore wawe cyangwa abana bawe waba uhari cyangwa udahari icyo nicyo bita kuba umugabo noneho hakaba umugore uzaza kuzuza izindi nshingano wowe utazabasha kuzuza igihe uzaba uri gukora muri ibyo bintu nk'uko nyine high value man isa ya urumva noneho nibyo abantu rero bat understanding ari byo feminism iza igate kumvisha ukuntu no izo nshingano nyine inshingano umugabo yakwiye kuba afite muri relationship cyase muri marriage ikazi igate kumvisha ukuntu izo nshingano n'ubundi ku mugabo n'umugore izo nshingano yazikora ariko buriya hari muri marriage muri relationship umugabo afite hari inshingano runaka bafite nk'umuntu w'umugabo n'umugore hari inshingano runaka afite nk'umugore kera wenda ibintu bitaratera imbere n'imitekerezo itarahinduka byavuga ko umugabo abyuka ajya guhiga umugore akirwa mu rugo akora amasuku yita ku bana ariko ubu ngubu ni ibintu bisharingwa nshobora gukora iki nawe ugakora iki ngiye bura ntabwo mvuga ushobora kudatinga umukobwa ukurusha ubushobozi financially bon ntago ndabidete ntago ndabigerageza ariko umukobwa ukurusha umushobozi aragusuzugura ni ibintu bisanzwe abaye baye umugabo ntago bakira umukobwa umukobwa akikurusha umushobozi wo gatoya aragusuzugura nta kintu ubukivuze imbere ye nyine ugenda nyine okay ntago ari kuvuga ngo wenda ashobora gusuzugura ariko ibyo ari byo byose hari okay bamwe muri bo urumva abakobwa benshi la majority yakurusha ubushobozi rwose
sinzwa dari muri Afrika cyangwa ari mu Rwanda ariko rwose ari kushubuza zarukuna bagufata nkuko yabivuze abakobwa bakunda umugabo nyine ubona niyo afite amafaranga niyo umuntu akora we abayumva amafaranga nyine araye yakwiko du spendinga y'umugabo ari byo bintu navuze ejo bundi muri video abantu bimibaje cyane niba bara claiminze ko tungana ku 50-50 ari bo babyi claiming niba nkujyanye kuri date why not utangira kuri date niba nkuguriye ikintu why not utakingurira niba wumva ko nakushukisha ibisuko byombi 50 bigize 50 bibaho nabyo sibyo ari yo value yawe hari kintu no mukobwa yavuze ngo nagaranga ngo nabagold diggers ubundi hari ikintu kimwe maze kubona muri iki gihugu umukobwa akifotoza ifoto nziza akayishyira hariya abantu bakayikunda bitewe n'ukuntu yambaye ukuntu ateye uburyo asa ahita yumva agaciro ke kiyongereyeho ikuko nyine afite like na comment n'isoko yorya kuko isoko rye nyine abantu benshi afite abantu bamwegera ari impamvu uzumva hari abakobwa bamwe namwe ashaka kukangisha umuhungu ngo ngingo niba utanshaka ngo urabo ngo bandi banshaka bitewe n'ukuntu asa bitewe n'ukuntu agaragara kuba abantu rero abonizo engagement zibgata yumva ko bimwongereye value kuri value yarasanga ngo nyine ngabantu nyine ngo ba appreciating uburyo sa ngo appreciating ukuntu yambara ukuntu ateye ibyo binagata yumva ko ari ibyo bintu yatakoresha ahita remi iyindi se cyangwa se ubundi bushobozi atarasanga kuko nyine ngo ngatwika ku mbuga cyase asagurutyo ukwasa kandi u Rwanda rufite abakobwa benshi beza urumva mfite ikibazo wavuze ngo umugabo no umuntu ushaka kuba the provider umuntu ushaka gusolvinga problems ese iyo uvuze ngo umugabo ni umuntu ushaka gukwikemura ibibazo umukobwa we ntago ari umuntu ushaka kwikemura ibibazo niho nyine nzanamo ya point yo kuvuga ngo ya equality sibyo actually iyo mu complaining about gold diggers nge personally ntekereza ko ikibazo cya gold diggers giterwa n'iyo myumvire yo kuvuga ngo the man is a provider ese iyo uvuze ngo the man is a provider nyine nuko you're going to provide for her nicyo ushatse kuvuga and then you go around again uga complaininga ngo women sibyo women ngo our gold diggers ngo barashaka amafaranga yawe no you don't want the woman to be equal to you. That's why he's bringing the soft man era to the men to look for women who has money also, not just to look for women who doesn't have money. How about sibyo mwese muzane 50-50? Nibyo ari kuvuga ariko nyine. Nibyo ari kuvuga nyine. So nje icyo navuze like niba wumva ko nyine the point is the moment wumva ko the man is the provider. Icyo gihe nanje I'll take you as a provider, sibyo? Yeah. Provide will not be equal. Ariko nituvuga submissive. Sibyo? Uzaba submissive. Nyine okay, I personally don't believe in that. Ariko ndikubashaka kubereka ko mu gihe societe nyine iri kuvuga ngo the man is the provider. Nyine nje navuga ko ari nko kuba hypocrite cyangwa n'ukurya n'ukuba indyarya, sibyo? Kuko ushaka nyine ushaka gutegeka ko umugabo mu rugo. Ariko nanone byajya ku mafaranga you want it to be 50-50. How is that? Ushaka ko umugore aba submissive to you, agakora amasuku mu rugo wenyine, agateka, akakubaha, ariko byagera kukwishyura bills, you want it to be 50-50. None se ubwo ndabisobanura gusa. Ni ukuvuga ngo mbere na mbere muri by default abagabo tuzi ko bagomba kuba ba provider. Ibyo byo by default. None se ni imana ijya kurema ahereye ku mugabo kugira ngo aze muri kugira okay by the Bible imana ahereye ku mugabo irema umugabo imushyira muri Eden kugira ngo abe in charge y'ibintu byose ategeke wowe uzakubuzitwa kuwo uzitwa nyuma azana umugore kugira ngo abuzuzanye ibyo byose icyo bishatse no kwerekana ugomba kuba mbere na mbere ukabanza ukaba stable kugira ngo uzane undi muntu mu buzima bwawe bivuze ngo ibi byo kwiruka twiba abantu birirwa baririmba ngo bakeneye abakunzi kugira ngo babone motivation ntacyo bivuze mbere na mbere se ubundi sinumva niba mvuga gukomplaininga ngo abagore diga ngo kandi ugomba kuba prove naza azanye 50-50 sona nakakwicaza mu rwako ati uzajya urira abantu kuko nge nishyuye inzu nishyuye minerivare we nta kintu wazanye ngayishyure hari abagabo babikora bakabikora ibyo bintu cyo gisinzi ko as a man ugomba kuba provider icyo gihe nyine birahinduka ugafata titre y'umugabo ukora ibikorwa bitari by'abagabo ibintu bya 50-50 ngewe ndasinzi ko abandi babifata okay tutagiye kure muraha wari wajya kuri date ukishyura yewe okay this is how I believe mugiye kuri date sibyo no okay come back okay ndabahati but let me first lay this okay
the moment niba umuntu akwinvitinze on a date for the first time sibyo like when the sibyo twirengagije ibyo each of you think the moment ubwiye umuntu let's go on a date that means you're responsible for the bill kuko you're asking them out sibyo nje ni nkubwiye let's go for a date ubwo I'm responsible for noza for the bills ariko wenda nitujya bitewe n'ukuntu umuntu atekereza kugita ikenye nshobora kuvuga ati okay we're on a date sibyo I have the money now urayafite let's pay 50-50 cyangwa se ariko first of all mulaying a grant ko umuntu akwinvitinze kuri date aba yemeye inshingano zo kwishyura the bill ikibazo ikintu ndahari sinzi niba mu Rwanda tutishyira cyangwa ikintu cy'uko niba ukunze umukobwa se cyangwa ashinye umukobwa umuntu ufata initiative yo kumuganiriza mwiyure abarubuje n'umuntu wo kuba ari gutera ku asking out sinzi did you ever ask a guy out I haven't really sibyo ariko nizera ko habaho first date akabaho second date n'andi ma date akurikiranye sibyo let's say the guy yafashe actually n'ibintu byo kuvuga ngo initiative ngo ni umugabo yifata nabyo nago mbyemera kuko I believe ko as a human being as a woman now if the right you go convincing your go confess yeah I did have crushes sibyo what did you do with your crushes no I confess actually nge I do when I like you ndabikubwira direct Yeah, I do tell you. Oh yeah, no nese. Ibintu byo kuvuga ngo no ngo I'm a lady, ngo nago nafata first date. What is that? Like we're in the 21st century. Ntawo wabikozeho. The access was as imizeho. No, well, yeah, the person nabwiye like at first it worked out, really. It did work out. And nje numva ko nta kibazo kirimo. Rero nibyo ndi kuvuga no kuri dates. Niba okay, like niba the guy yafashe initiative yambe mugiye kuri dates byo muraganiriye mwumvishe bivamo sibyo yeah next time as a lady now with you zawe ufite ibiceri you can be like hey let's go here and then ukishyura have you wigeze ujya kuri date yenda wowe umukobwa ari kujyana eh bien umukobwa umwe ariko si uragenda but ahari they're there okay tubwire uko byagenze we need to know first date umukobwa nuko twari n'umuntu twize mu kigo cy'imita secondaire kuja urumva Ni tronko me. Ni bintu byoroshye kuba kwatugira niyo kuri aka. Maybe I didn't used to have more girlfriends. So okay. Ntabwo na nyine nagiye mu relationship cyane gusa our best friend wishyize sizi mubaze. Yeah. I used to narabagize benshi. Best friend with benefit. Yeah. So kandi I can just be nakunda kugira ibiraka mu myaka ishize. Nkiga secondaire. So we kumva ko tugiye date eze mata uwishyuraga ariko invitation ye yariye then are trying ndamungana ariko mbona ko trying ariko niwe wabaga izishyura totalite yari surprise ariko igitekerezo cyari cye n'ubushake bwo kubikora yabugize kuko yanishye bimera ambwira ati aho rohanga y'amafaranga make cyane 900 Yabishyura nta kibazo kuko icyo gihe nawe yarabizi ko nta kibazo cy'amafaranga nari mfite gukora ibyo ndi gukora muri iyo minsi kuko n'ubundi mwari usanzwe muzi yanjye kenshi ari tuzi yanjye ariko deja ntabwo twakundaga ngo ni best friend nyine murabizi ariko mpamya ko ibyo ngibyo nabyo bituma muba flexible mukabasha kubwizanya kuri ngo mwifunge concept yanjye yari iyi bavuze byinshi ku mugabo ariko aho ngira ngo yarukira abagore umugabo buri giteka ryose akwiye gustrikinga bwa mbere njye ntabwo wastrikinze urumva deja yes ariko sinigeze ntekereza kuba namusohokana ariko niba binsabye kugira ngo akwinterese ko mwajya muri relationship maybe ntabwo bigeze bikora ariko deni inshuti nyine bisanzwe n'ubu ngubu turacyari inshuti deja ntabwo ari ibintu impamvu ngarukira ku bakobwa n'abahungu cyane abahungu mu cyiciro cyanjye twebwe age of 20-25 deja nyine muri iyo myaka tukishakisha dushaka gusimbuka icyiciro kubera ki dushaka gusimbuka icyiciro uko generations imeze abantu bafite imyaka 28 nibo bari kuza kudatinga abakobwa batungana kandi deja umuntu umaze imyaka nk'8 hanze cyangwa 9 ari mu isi yo hanze hari level y'ubushobozi na mentalite bamaze kugira wowe utaragira imana izaguha urugero mbifurije kuzagira byibuze nk'amafaranga nka miliyoni nk'ebyiri
nyine udafitiye icyo ugomba gukoresha nyine hanjye kuri iyi myaka nigeze kugira amafaranga menshi nibwo nahise mbona ku buryo hari icyiciro nasimbutse nahise nsimbuka icyiciro njya ku cyiciro cy'abantu 28 mu gihe cy'ukwezi deja ari ukuntu uba umaze igihe uri broke ugahita ushaka gukora ikintu ukagikorera rimwe ibintu byose watekereje ukabikorera rimwe abo ngo rero muri iyi minsi dushaka gusimbuka icyiciro umuntu uri hagati ya 20-25 abakobwa ntabwo ari abacu kuko nidusimbuka icyiciro deja uzabibona the ben amaze imyaka hafi igera kuri 7 US aragarutse mu diaspora agarutse umukobwa 21-22 sibyo ntabwo wowe ukirangiza secondaire umaze imyaka 2 amafaranga menshi ushobora kuba warakoreye ntabwo 2 million zigeramo sibyo byaba nshaka ku living ubuzima nk'ubwa the ben kuko wabonye kuri social media cyangwa wabonye umwana wo mu bakire wowe ufite aho bigejeje wabonye muri jeep ya papa we wabonye muri vewiti ya papa we ari gukata umujyi cyangwa wabonye nk'umusore mugenzi wawe wakodesheje akamodoka kuko amaze iminsi afite akazi ke kamuhemba neza nk'ibihumbi 300 wese ushaka gusimbuka step even though ufite icyo gikundiro uwo muhungu nta n'icyo afite uba ushatse gusimbuka iyo step wese ushaka kubaho bwa buzima nyine buri hejuru cyane I used to have abakobwa bayikusanya yose uhita ubona kuri uyu gatoro rwanjye nanamukweretse ku ifoto bahita uvuga ati si not you muri pashije mu nyuma kuko uko muzamukana hari step we yakira yaba abantu bakuze wowe ukiri hasi noneho kandi wo mu myaka 18-19-20 hari urwego uba utarageraho uganira na ba bantu bakuze cyane kugeza igihe hari ikintu kiguhayipinze kigiye kugasongera kugira ngo ugere wavugane na ba bagabo ba nyabo guha ibindi bitekerezo nanone aho hantu hagera rwa rukundo rwa nyarwo utakikurimo nyine ukeneye benefits gusa just like kwigira best friend nyine mwajya muri pati ukaba ushaka ibintu by'ako kanya byiza ni ibintu by'ako kanya rero byiza ni bya bindi usanga bigukostinga nyine kuba hari ukomeza nta mukobwa ukireba umuhungu nyine ngo physical usa neza barahari ubwo ugira crush akaba ayigufitiye ariko haza wa muhungu ufite nyine afite ikintu akurushije mu buryo bwa finance agasa nk'umukwibagiza ariko still umukobwa aba ari kugarukire ugasa nyine ugize kubigira umukobwa akayagenda rwose mbizi neza yuko hari kope nyinshi akina ariko bikarangira nyine agarutse iwanjye gusa uko mwakira uko mwakira sport for benefit oya hari igihe umuntu akora ikintu ukamwereka ko ntacyo uzi ntibigeze unabimubwira wari uzi situwasiyo yawe urimo ukavuga ati this is benefit nta n'impamvu yo gukompurenyinga iyo umuntu nta mpamvu yo gukompurenyinga urabona ari kuboro byigeze kumbona ntumbona ko umuntu andusha rwose deja ngiye ibintu nari mfite ni kwa kundi we ufite ibintu nyine by'ababyeyi umubyeyi ari buguhere kumenyera buri kimwe nibyo birako wabigira nawabibonye kubera ababyeyi ntabwo nyine ari za ifoto zawe wagize noneho iyo confidence bikagera ukabona umudamaraje ukabisa ufite amafaranga ye arakurusha pe kigere cyane Arsene yavuze ko yabaye muri situation we afite umukobwa umudetene pluto azi neza situation arimo akicecekera muri za high value men wowe uri kuvuga ibyo iyo situation wayemera bon nk'uko yajya bivuze bitewe na benefit ushakaho ariko ubundi nk'umusore ufite intego ufite ikintu ushaka kugeraho umukobwa ukibona mutari kuri page imwe undi yakwiye kuba yagiye ariko ubundi abantu bakundana babiri mushobora kwicara mukavuga ati relationship yacu izagenda gute ninjiza 100,000 erega n'uwo mukobwa ashaka kundusha salaire ariko mukicara mukaganira mukavuga ati amafaranga twinjiza tuzaba tuyaspendinga gute tuzaba tuyainvestinga gute tuzaba dusohoka gute ibyo mukicara kandi byakora ariko abanyarwanda abakobwa benshi sinzi wenda nimba navuga wenda ari urubyiruko cyangwa abakobwa benshi abenshi nk'uko yabivuze ngo hari bake bakirimo ariko abenshi we ashaka ibintu byamaze kuba already ari niyo mpamvu
usanga abasore abasore yavuze mu kigero kigero turimo cyangwa se ikigero bo ikigero 25 kumanura badakwiye ubundi ubundi nta mukobwa ubundi umuntu urimo kumusima imyaka 25 kumanura umuntu ntabwo yakwiye kuba kundana ntabwo yakwiye kuba ariko nabigusobanuye nibyo nahereyeho nakubwiye ngo aba bakobwa imyaka baba barimo 10 na 20 na nicyo gihe babagezweho cyo kurebwa n'abantu benshi n'ingeri zose z'abagabo bafite amafaranga abagabo bamaze gukora izina abagabo bafite icyo bobo abagabo nyine bakoze kera twe tubita abagabo bakoze kera wowe nibwo ukiva ku ishuri wenda ntuzi ngo nturamenya niba uzaniga university uracyari guhiga higa utuntu nturamara byibuze nturamara gusettinga career uvuga ati ngiye mfite career hanze ngiye gukurikirana ni ukuvuga ngo aho ngaho kandi usanga abasore no wumva tugiramo n'akantu ko kwiyemera ntagwa detinga umukobwa mubi uzinjira abakobwa bo bose ubonye usanga uguye kuri wa mukobwa uvariyo ngo ubwiza bwe ushaka kumumenamo asange nta kintu urubaka urumva bitangira bigira ikibazo nyine ubwo nyine asange akwite uri broke nyine nibwo nibyo ndi yavuze ufite ubushobozi aza gukuremo ubundi ntekereza ko umuhungu nibyo ubundi bimaze iminsi mvuga umusore yagakwiye gukura ibyo birangaza byose abakobwa bose yiruka nk'amataragira amafaranga tukabanza tukicara tugatekereza tuti nihe twakura amafaranga yaboneka twagira tukaba financially stable dute igihe umaze kubona ko wamaze gusetinga ikintu kizakigwereza amafaranga wamaze kuba financial okay ntabwo wenda mu buzima ntabwo n'umukire we ababona atari aba financially stable abantu bose baba bagihigahiga ariko byibuze hari ukuntu umuntu amaze kuvuga ati ngiye mfite kariyeri mfite hari ikintu maze natangiye ikintu maze kubaka icyo kintu byibuze nzajya ngenda gikura amafaranga tuvuge uri aho ngaho nturabona akazi gafatika we nturangiza no kwiga uracyaraho uracyaba iwanyu ntabwo uratangira kwimenya ngo ukajya mu bintu byo gutereta ubundi wakwiye kubanza ukicara nimba uri umuntu ushaka akazi ugashaka akazi ukabanza ugakorera amafaranga makeya ukavuga ati wenda ngiye no gutereka ikawuti umukobwa mfite abantu bakora amafaranga ariko mu gihe ukiri kwishakisha uracyari muri 18, 20, 21, 22 uracyaba iwanyu baracyakubwira ati nkurenze saa yine utarataha ntabwo wakwiye kubutereta ntabwo uciye mu ijambo ndagira ngo uhite unagisubiza hari ikibazo cy'uko ubushobozi muri iki gihe abantu bose turacyari gusturaguringa yaba muri business yaba muri kariyeri abantu bose baba bari muri base ugashuduka wenda no mu rugero uyu munsi uri muri 21 ejo ushobora gushuduka muri 30 kiri kwishakisha utari hano uzakomeza ube siribateri mpaka umaze kubona ubushobozi niho rero nahereye mvuga kuri babakobwa ubundi tuba twifuza ni ukuvuga ngo ntabwo nanone tuvuze ngo kuko ntagiye umuntu agira avuga ati aya mafaranga narayabonye ndicaye ndatuje ntabwo ndabona umuntu ugeze muri icyo gihe cyetse wenda umuntu wenda uvuga ati ndashaje nta mbaraga nyifite zo gukora ariko buri muntu wese apfa agihiga ibiceri ni ukuvuga ngo nshobora kuba mfite akazi nk'urugero wenda mpembwa 500 cyangwa 200 noneho nshobora kuvuga ati ese 200 ndamutse mpuye n'umukobwa wenda niyo yaba ahembwa andenze kurusha cyangwa se niyo nawe yaba ari muri iyo range dushobora kwicara tukaganira ukuntu amafaranga yaduteza imbere hagati yacu cyangwa se twayabyazamo relationship cyangwa se tugatuma nyine tukubaka relationship yacu kuko none umugabo ntashobora gushaka umugore amurusha umugabo bikagera aho bikanga umugore akamurusha ni ibintu bisanzwe ariko mpamya ko ntabwo uciye mu ijambo ku bantu bari muri izo relationship iyo zidapfuye kenshi umugabo ahinduka umusinzi cyangwa se kenshi iyo badatandukanye iyo umugore ari ugize ubushobozi kurusha umugabo umugabo ahinduka umusinzi cyangwa se bagatandukana kubera iki kare umukobwa akandeba ukuntu abakobwa mani iyo akikurusha amafaranga nyine ahita abona responsibility zose yazifashe nyine urumva agataba ati si uyu mugabo nyine abenshi ntabwo navuze ko ari bose abenshi ubwo ushatse kuvuga ko nk'ubu umuntu ufite imyaka 30 nta kintu afite akora barahari sibyo yego abo ntago bemerewe gukundana kandi tuzi like ngewe mfite nzi abantu sibyo bakundanye bari no muri age range imwe sibyo bakanashakana kandi bakubaka ingo zikomeye kurusha abandi bafite n'amafaranga sibyo so ngewe I feel like ntago it's not about ngo imyaka ngo ntago ngo muri iyi range 25 ngo ntago bemerewe gukundana nyine I feel like ni abantu babiri sibyo
bihuza actually hari abantu banahura nta mafaranga bafite baba mu bukode ibintu ari hatari ariko they grow together sebyo izo hundu ziracyaba koko zirahari maybe rare ni nke ariko zirahari ariko se no mutipe uzi neza ko nta bushobozi afite njewe ya I root for it kuko njewe reka no I'm not lying nubuye bushobozi bwo mungu tajya munsi ubushobozi bwo okay nyine ikintu ndi kuvuga sibyo kubana n'iki of course nimujya kubana ntago muzaba mukeneye roof on your top sibyo mukeneye ibyo kurya right wenda ntago ari bya mirenge ariko kubana tubanze ari kugutereta ashobagira ati ngo no do chilling at home akaba yatetse ni chef nk'uyu nguyu se cyazi guteka amandazi agagura mukara agashyiramo isukari akicara mukicara ku rubaraza mukaganira uwo muntu mwakunda ngewe mukunda nawe nkunda that's okay kuko ntago ibintu bihora bimeze gutya ibintu birahinduka ya ikibazo icyo maze kubona nuko tuvuga ngo birahinduka ariko ugasanga rero abantu muhura nabo se cyane muri guhura ku isoko ryo guteretana ugasanga nta muntu ufite uwo mwanya nk'uko wabivuze wo kugutegereza ngo uzamuke muri etape wowe ushaka gusa mukabitubwira ngo birashoboka ariko mwagira muri dating ugasanga nyine ntanubwo ari no kuguha umwanya kuko amaze kubona ko ibyo yagutekerezagaho atari byo atari wereyero muri okay njye aho binzana ku kibazo are we talking about love cyangwa turi kuvuga about love for many kuko niba umuntu sibyo kugira ngo byonyine turavuga experience ziri rege turimo kuvuga ibintu what's happening in this reality sibyo reality hari ku bwinshi sibyo hari za rare case cyangwa kuri muri relationship sibyo iyo ndimo ubonsimpamya ntago nzi situation umuntu muri ku dating afite ariko rero uramutse yende banye nk'umutipe ndatuvuge nibwo kiranyiza ku ishuri harimo arakora kariyeri no mu social content creator urabibona ko uramutse harahantu ushobora kugerwa abantu mu social creator bakaguseka turi wa musore utagira icyo akora ariko wewe bitewe n'ukuntu uzi valeri za social media uzi urimo urareba vision urimo urareba uburyo arimo azamuka urakurikirana kariyeri ye uwo muntu wa mudating aho yego njye mbona ko nyine you have plans for your life ariko actually n'umuntu ku giti cye kugaragaza ko ibyo twavuze aracyabi wawe nta bushobozi afite bwo kwishyura inzu kuko aracyari kwishakisha uwo muntu wamudetinga yego kuko like wenda hari ikintu mwumvise kuri Arsene mu gifata ukundi kandi Arsene nge exactly ijana ku ijana turi kuzuzanya niko rado dusobanuye sinumva impamvu umuntu uvuye muri secondaire ufite imyaka 19 18 20 nyine kugera muri 25 ushobora kujya muri relationship n'umukobwa muri no Kigali uzi iki impamvu is dating someone who's in the same age impamvu mbivuga gutyo wenda araza gukomerezaho impamvu mbivuga gutyo nk'umusore if you know uracyaba mu nzira mama wawe n'urugero nta kazi ufite ntuzamubwira ngo tujye kuri date ntuzakomeza ubucata ushobora kumuhamagara iwanyu bagati mukaza gusangira iwanyu batetse nase reka mubaze ubushye buri muri no Kigali umutinda wamujyana kari kwa kwiteza ibibazo unabiteza famiye yawe ikabaza kubaza kuvuga ngo nta muhungu we ufite iyo myaka yemerewe gukundana urukundo ntabwo rutegeka birizana ubona umuntu ukamukunda kandi nanone niho umuhungu abonera inspiration iyo ukunda umukobwa uravuga ati reka nzakore hari abahungu bameze gutyo ukavuga ati nzakora nzajya hanze nkorera amafaranga ngaruke umutware ntibaho n'andi bahura n'abagoldiga noneho impamvu mukunda n'abakobwa bameze uko muravuga ngo nta rukundo kwereka reka ngo besti ubundi mukajya gukorera amafaranga uzaza hano uje gushaka urukundo urukundo ntabwo rushaka mararuzuma ahubwo ni muri kwibeshya ngenewe kuri point of view mbona umuntu wemerewe gukunda n'umukobwa umuhungu yeme akunda bitewe n'ubushobozi afite exactly none se niyo bavuze ngo uyu muhungu yagiye gutoranya ubanza kureba aho uriwe mbere yo kujya gutoranya ushaka gukundana nawe ariko nanone twirengagiza ko hari abahungu hano hanze bakoreshwa n'irari nkaba nareba umukobwa nkareba ukuntu yambaye nkareba ukuntu mwiza ngiye nkagira ngo wenda mwe mufate gusa mfite icyo nshaka kumukuraho gusa nabyo mubwiye koko abantu bahari nyine ntabwo nakubikuramo se cyane nubwo navuga ko ndimo ariko mpamya ko bijya kuba irari kuko uba waramaze guta icyizere mu bantu ukavuga ati n'ubundi se umuntu arankunda afite iki niba mbashije kumubeshya nkamubeshya pari rijoni nkamukuraho ibyo bintu
niba mbumaje kumukuraho kabiri gatatu mitamo kubita muri ya situation ya kubwa friend with benefit yaba nafite nabandi a dating simbitindeho kuko namaze kumenya ko ubushobozi bwanjye cyangwa aho ngiye akika ko ndi atari hondi sibyo ni handi wahise uvuga ati hard valuing yaga kumenya hari agahita avuga ati se bullshit just have to go on wenda mwanciye mu ijambo n'anjye kuri point nakunganiraga nta kibazo uko nge mbyumva ngo wenda tuvuge imyaka 18 kuri ubu ngubu secondaire yanjye ku 18 okay kugira kuri 20 tubize neza kuri 20 ubundi nyeka ko ugomba kuba wamaze gufata decision y'ubuzima nimba ari no wa mwana uvuga mwizo muvanye muri secondaire uri tari mu mutwe waramaze kumumenya ukavuga ati imyaka 5 ni urugero kuko nago ari ibintu biza gutyo gusa success ije vuba n'umundi genda vuba ugomba kwiyirinda kuvuga ati mu myaka 5 fite plan yini ngiye kwiga niba ari yo secondaire nyisoze muri yo secondaire nzaba arimo kwiga wenda n'utundi tuntu kuhande ku buryo nyine nzamara imyaka 5 nzwiho uyu mwuga wenda for example ndi umufotografe umuntu ashobora kumpagara kamakazi wenda ndi umushef umuntu ashobora kumpagara kamakazi ariko ugize imyaka 25 nta kintu umuntu yagwamagara ngo kuwe n'ukora ikintu kintu kizima ubona amafaranga n'ese ibyo iyo myaka ikibazo riga aho ndabyemera ariko hari iyo tugiye turi gutanga izingero tugashyiraho imyaka biragorana kuko bihita bigonganisha abantu ufite dreams and I'm lost n'urugero ndacyari kwishakisha niyo mpamvu nyine kuko hari ikintu abakobwa bavuze yenda kera nibwo byabagaho yenda nibwo usinzi niba mwibuka mu mafilimi y'abanyamerika niho bajya babikwereka bakakwereka mu ntambara y'isi ya kabiri uburyo umutipe agomba kujya ku rugamba afite umukobwa cyangwa se umugore asize kugira ngo byabaga ari motivation yabaga afite imyaka 18 cyangwa 17 bibige batirishije muri ubu ngubu rero bisa nk'ibyiyubuye umuhungu uramuhereza urukundo yumve abaye muri comfort zone umukobwa ndamufite nimba ari byo 50 birahagije nutekereza ati se mu myaka 5 iri imbere nabyara bizagenda bito nutekereza mu myaka 10 nabyara bizagenda bito weho banzwe step wenda ndimo gutanga key point no kurubyiruko urimo gusoza ubu ngubu umubare yagiye umuntu wongera kunca mu ijambo atadukwita wowe ni usoje secondaire usoje sizemu yawe for example ize muri iminsi like WDA ushobora gusoza uzu mwuga neza nko kwari se nize culinary arts akaba ari mu chef uri ku rwego nyine yatekera hotel soza secondaire uvuga ati nzakora iki ibyo nkunda nibi kandi biba byiza buri umuntu akoze ikintu akunda ugera imyaka 25 uvuga ati abantu banzi bo wenda ndijiro mu graphic designer umuntu akenera graphic mu kigo nk'iki ngiki cyazamamagaramo amafaranga nujya no gutunga umuryango wawe uzabutunga mu byubuzi nyine nabwo uzabutunga kuri kuma profit no se nuzabona afite ama diploma y'uko udafite akazi ugomba kuba ari nyine wicaye uvuga ati skill yanjye skills mfite ni izi ngizi ushobora guprovide inyo umuryango wanjye muri ubu buryo ariko nujya ngo wenda no kwirinda abo gold diggers muri abo bana ni singombwa ngo badatinga ariko be 100% ku badatinga ushobora kuba ufite abantu nyine baraho ngaho aba besto bitari na for benefits muvugana muziranye ugira ikibazo kuba wamuhamagara ugira gute muziranye nyine biri hafi ku buryo n'igihe uzajya gushaka umugore ntabwo uzajya gushaka ngo abagore beza ngo kuko abantu babo zabo bazi uzabwira umukobwa ati proje nari mfite ni iyingiyi cyangwa se proje mfite ni iyingiyi naba uri wihanganira yihanganire mukomeze naba turi wihanganira nyine babandi bashaka fast success aze abyihanganire mukomeze cyangwa se avemo nyine yigendere kandi bavuga ngo abakobwa b'imyaka nibatekereza simvuze bose muri en general hari uvuze akavuga ati mbonye wenda kana kafite umushahara wa 300 nitaye kuri abantu uri kumubwira projet za miliyoni 500 ziri imbere kandi bavuga ngo yanze umusore ufite vizio ukeye areba umukobwa wa musore ufite vizio kuri televiziyo sinzi niba murimo kumukumbira rero for now ugomba nyine kufita abantu bawe ba hafi bari loyo uzi neza mwatangiranye muri secondaire mwagiranye gute mwiganye muri kaminuza uvuga ati umuntu yava mu mugore ushaka amafaranga ejuze utangira umubwiye n'ibintu bizima no so urajya gutereta umukobwa umuntu umujya kuri bire ngo 50-50 byose ni ibiki 50-50 muri generation sinzi wenda 50-50 yabo pe ariko unyishyuriye kuko nyine niyo amafaranga wenda yarari hafi ariko suko mbuze ubushobozi ndayafite wenda nuko washatse guproviding for that kuri icyo gihe ariko suko mbuze ubushobozi wenda ngo uvuge ngo navuye mu rugo ngo ngiye kuri biri y'umukobwa 100% sinumva iyo logique it's about mindset kubera ko bari kuvuga ngo ntabwo bikibaho murebye neza abana bo hanze 18 baragusohora right baragusohora ukajya kubana wowe ufite boyfriend mukabana akavuga moving inzu tuzajye twishyira hamwe ubundi dukore njye I believe ko ibyo bintu bibaho mugakundana n'umuntu mugakurana mukanakundana nabwo mwubaka urugo ntabwo haba ibintu byazihoza
deja ujya gushaka umukobwa uvuga ngo amafaranga narayakoreye azageza muri ibintu byose ariko uri umuntu nyine wemeye ukamwereka iki njyana no kuvuga kuri about depression ku bahungu abahungu mwamumva mukomeye ntabwo wakerekana witness yawe abenshi abahungu nibo biyahuje bakwerekana ngo ngongere ngukurika ariko batazambona njyewe abahungu ndabyemera muri abantu muranababara cyane ahubwo mwamumva nyine kwerekana ko wabaye n'icyaha kandi iki kintu mvuze ngo kubana mpamya ko mu yindi mico birashoboka ariko se mu boyfriend yakubwira ngo mugende mubane uko abyemera ubu none ndavuga wowe personal wabyemera mu Rwanda nge mu Rwanda mbyemera nabyemera mu Rwanda bijyana wowe icyiza cyo hanze nuko batayito babyara ngo bakore nyina barabanze ariko ni nanga mwabitegura ni mujyana ariko nyine nibyo bari kuvuga ngo ntago bibaho kandi bibaho cyane wowe ndavuga wowe wabyemera nge nabyemera wowe wenda actually buretse tube mu Rwanda wenda wowe wabyemera ni nabyiza ni n'umuco mwiza ariko saba byiba cyangwa abavandimwe bawe mama wawe yakemera ko ngiye nitegeka jire nzanga gutwara nabukwe naki ndakujyana nibyo ndi ku nakazi nanzu tubamo waya muri ku I feel like her whole idea to yumvisha uko bitari wenda hajema ko kantu ko kubana mu muco nyarwanda ntago ari ibintu bigaragara neza muri societe yacu ariko igitekerezo cye yavugaga yashaka kwerekana ukuntu abantu b'imyaka 18 bakiri batoya bangana bari muri same age range bashobora gukorera hamwe sibyo bakundana bakagrowinga together bakazamukira hamwe ntago ari ngombwa singombwa ko mamubana singombwa ko mamubana cyane muri societe yacu ko bifatwa ukundi kuntu ariko mushobora kuvuga ati okay ushaka kubana mu myaka ingahiri imbere go ugende ushaka akazi ukore nanjye nkore bitabujije ko dukundana sibyo we are together ngano uvuga ngo ngiye gushaka amafaranga nimara kuyabona ngo nzaza nshaka umugore buriya umuntu uje agasanga ikintu cyarubatswe cyarashoje kuba uwo muntu byamworohera kugisenya kuko nta ruhara aba yarakigizemo ari kuvuga ngo this is our thing sibyo twara struggling twembi turi babiri twubaka ikintu ngiki turagifite hano ni ikintu nawe uwumva ko ni inshingano zanjye kuba narinda icyo kintu ntabwo ari ibintu waje ubyisangamo gutyo ni by'umutipe nyine nawe usanga nyine umukobwa azakahita bitwara nyine problem hari ese abakobwa b'iyi generation bari kwemera ko gutegereza nicyo kibazo noneho generalizing barahari murahari okay urahari ushobora kwicara mufite Instagram zabo so murumva ibihongere kutubreminga turashakira ahantu atari so how ni nkirihe banga nk'abakobwa sibyo ikibazo kugira ngo n'uyu abaze ni nkirihe banga kugira ngo umuntu abashe kumenya uwo mukobwa ufite ibyo bitekerezo uzagutegereza dukore iki kintu cy'ubushobozi tuvuge ati ni nk'umuko nkanje ndi gushaka umukunzi ni ibihe bintu nagakwiye kuba ndi gukora cyase umukobwa nagakwiye kuba ndi kureba amagambo nagakwiye kuba ndi kumubwira kugira ngo amenye ko uwo muntu twagenda muri iyo vizi yeah exactly nge nibyo mvuga like qualities nicyo cyambere nujya kureba umukobwa uba ati umukobwa ava umukobwa se niba adashoboye kugutegereza nubundi nimugera muri bya bintu byawe bubatse bikagera ahantu bigakwama cyangwa hakabibazo wenda babatere cyamunara nibiki she's not gonna wait still kuko nubundi ntabwo ari kugutegereza niba ari byo reba wa mukobwa niba ashoboye kugutegereza uyu munsi uri mu bukene bwawe nubundi nahahandi azaba akomende fica azagutekereza I feel like nujya gucuzinga nyine uwo muntu urebe qualities ese ni umukobwa ushaka kugutegereza se ni umukobwa utari materialistic udakunda utuntu nyine n'utundi sibyo umukobwa uri materialistic of course she's gonna be after your material sibyo reba ni umukobwa wenda uri honest ni umukobwa nyine all those qualities zibe nyine arizo reba nyine like izo ndangagaciro zigize uwo mukobwa ni nazo zavana mu mugore muzima ngaho kuvuga ngo nzagira amafaranga ntabwo ari yashaka umugore muzima like mukobwa uwo mukobwa uzagutegereza ntabwo twese tuba dufite intention zo guhita tujya mu rugo ubu nkanjye rwose ntabwo nubwo waza ufite amafaranga ari mu buryo mu rugo mu mutwe wanjye nyuma numva ntiteguye urugo uwo uzaba umukobwa nawe udashaka kutajya mu rugo kandi muhuje nyine ibyo bintu byose yavuze nibyo nyine nakubwira uko njye mbyumva love ntabwo ari ikintu cyita kiza ako kanya deja umuntu mutabaye inshuti ngo nyine mube inshuti mube best friend cyane buriya biroroha kuba wakundana na best friend sibyo ku muntu mutabaye inshuti ngo mube inshuti bya nyabyo
nyine akumenye nawe umumenye deja amenye ngo ukora iki amafaranga aturukaye munagurizanye deja umubwire ati mani umpaye bitanu ngaho abiguhereze nawe uze kubimwaka nyuma nyine mukore connection iyo connection n'ibyara perfect match nyine then love y'amafaranga yo nanone ahangaha wayikora you put there $500 you get a sex any part of love sibyo ariko ni love yaguzwe amafaranga ni musima kwera amafaranga atera ibyishimo atera guseka nunganiye umujama wanjye naravuze ubundi relationship nziza ubundi mugani bigomba gutangirana no kuba inshuti muri ya tape y'inshuti niho umenya umuntu ugakunda ibi yanga ibi niho ushobora kumenya ati umukobwa ngize ikibazo umubwiye ati ndepana yandepana nawe bifate nk'ibintu bya big deal nyine mukaba inshuti ye ukamwisanzuraho nawe akakwisanzuraho rero kugira ngo uzafatishe umukobwa gutyo biba bisaba nyine kuba uri hasi kugira ngo uzamenye ngo ntabwo ari umugorodigo ari naho bihera bigora nyine bigora kuko kubabona bakishimira nyine bakihanganira iyo etape y'ubuzima bwawe bubi ntibajye pe kandi n'ababwihanganira ntabwo umugani ntabwo ari babandi bari uri proud yawe exactly babandi wasigaye mu rutembero biragoye nyine biragoye ugasanga umukobwa umuhungu yirirwa akorera udufaranga twoza twohereza mu mabebi beza kugira ngo bamapreciating ashake ya pride kandi nawe uracyari kuzamuka n'uramya icyo ushaka mu buzima busiri kuzana umuntu mu buzima bwawe kugira ngo bigende ok arise niwe tugezeho wumvise ibintu bavuze wumvise y'urukundo tugaruka kuri ya soft men era ya movement y'abagabo bagomba kumenya values bagatereta abagabo abakobwa nabo bafite values zabo arimo aratubwira ko nufuhura n'umukobwa ariko ufite ubushobozi sometimes aba woguye kuri gold digger utazigerwa ku mukobwa muzima nkawe uri gushinga iyi muvuma ishishikariza abagabo looking for gushaka abo bagore nyine nabo bafite ubushobozi ni nk'iki wavuga kuri iki kintu bo ubundi ubundi bajya bavuga ngo hari concept irano hanze ivuga ngo abakobwa baturusha ubwenge mbere ubundi kera ntabwo nari nzi ngo ubwenge baturusha ni ubuhe nyine narebazaga se ubwenge baturusha ni ubuhe nubwo gushaka amafaranga ni mu bumenyi busanzwe ariko ubu naje gusanga ko abakobwa baturusha ubwenge bo bazi kureba ahantu hari inyungu cyane urumva bamwe na bamwe urumva ni ukuvuga ngo hari nk'umukobwa ari bo yigeze ukomozaho ngewe urimo umukobwa yaransuye ariko mpita mbona ko burya hari umukobwa aba afite koko wa muntu mwavugaga buri mukobwa wese afite umuhungu nyine afite umuhungu umutegereza ko nka wa kuntu twandikira umukobwa ugategereza igihe ari bugusubirize buri mukobwa nawe hari umuhungu agira avuga ati uyu muntu niwe muntu we nyine niwe muganga aba yamwandikiye ni ukuvuga ngo hari igihe umukobwa ashobora kukuzaho nyine ubwo twarimo tuvuga bamwe dukunze guhura nabo hari igihe umukobwa ashobora kukuzaho abona ufite imodoka akakwegera mukaba inshuti kugira ngo ajye gukuraho ako kakamuvu kubwira ati wenda nda hand dropping ahangaha urumva hari igihe undi ashobora kukuzaho akaza wenda akambona nko kuri tiktok wenda akabona nteka ibiryo byiza akaza tukamenyana akavuga ati uriya muntu niyo musura azajya ntamo urumva abo nibo dukunze guhura nabo hari igihe ushobora kubona undi mukobwa akagukundira ko uri mwiza uri umuntu ugaragara neza kuba mwasohokana yakuryaho ifoto hakaba hari undi mukobwa ashobora kuzaho abizi ko uzi kubinuza neza kurenza abandi bose bahura nabo icyo kintu akaba azi ko ariyo sosiyete yawe aricyo kintu agukuraho akaviraga abagabo twese twiyemera ko tuzi ko tuzi kubikora neza nta mugabo ujya abivuga nawe hari abantu abakobwa nibo babizi kuturusha nibyo mvuga abakobwa nibo babizi kuturusha hari igihe umuntu nawe aba amufite urumva noneho wowe ukisanga muri abo bantu ariko twebwe ntabwo tubasha kubimenya ngo tumenye ngo uwo mukobwa se ngewe uruhare rwanjye nshaka ko ni uruhe ubona muri kumwe baraho ariko iyo ubyitegereje neza urumva gusa ni gute umukobwa ashobora kuza gusura akubwira ko muri kumwe akwereka ko muri kumwe yarakuretse ko muri kumwe mu gihe ugize ayo mahirwe nyine abenshi bavuga ngo n'amahirwe ngo baba banaduha yo kuza kukureba ukabona ari bizi muri telefone ukabona yego wenda ari gushaka kwereka ko attention iri kuri we ariko ari kureba aho wacungacunga ko haba hari undi muntu
runaka nawe avaluinga ikindi kintu kugira ngo nawe atamutakaza ubundi nagaye n'abakobwa gusa n'abagore hari umugore dukorana yarabimbwiye nyine ubwo twari turi kubivuga nyine kubona nabo bareba video zanjye abiti n'abagore ntago ashaka kukuzaho gutyo gusa nyine abagore nyine bo bazi kureba ahantu ari bukura kano iyo kaba ari gatoya ariko nyine bamwe na bamwe duhura nabo sibyo oya nacyo ransubiza noneho no kuvuga ngo bya bintu twavuze byo kuvuga ngo umusore ngo ubundi ngiye ntekereza ko umusore utaragera mu gihe cyo kuba ubundi nyine utaragera muri cya gihe umukobwa agenda avuga ngo ngwaragatipe dukundana ubundi ikizakubwira ko umusore akundana n'umutipe uraho ngaho yari ku mupresenta batisha haragati nyina haragatipe dukundana cyase haraka akenshi ntago bemera ko unahari akenshi bemera ko unahari turaro tuganira ariko ubundi niba uri umutipe ukora erega buriya man abantu bose babakize ntago bavutse bakize ushaka gutangira ukora gake gake bigacamo uri kubyumva akenshi uhura n'abakobwa no abakobwa babi cyane ni umukobwa udafite ikintu na kimwe akora akinzara udafite ikintu na kimwe akora ariko agateke we agashaka kubaho ubuzima bw'umuntu ukora cyase nk'ubw'umuntu kubera iki abakobwa bagirana influences zikomeye haba mu nshuti zabo haba nabo babareberaho uyu mukobwa ashobora kureba uyu nguyu urumva bitewe n'uko ari inshuti ye cyangwa se bitewe n'ahamubona akabona hari ukuntu abayeho cyangwa se hari utuntu afite ariko nawe wenda ashaka yifuza urumva ariko ntazi ngo uyu nguyu utwo tuntu adukura he yinjiriza he ninde umutamu ni ababyeyi ni ubwe nta mu diaspora ifitiye se nyine ntagaze ngo uburyo abaye source of finance ye iva hehe utwo tuntu bagashaka ko twifuza kandi aho kantu kabo mu bakobwa bamwe na bamwe hano hanze bareberanaho cyane akaba ati niba boyfriend we amu taking out kuri wenda kuri buri cyasa akamukoreshereza wenda nka bid akayikora akayitegura neza ukabona ko ari bid kabisiteguye njye wanjye akabona ibyo bintu nyine nawe yumva nyine yumva yarasigaye abakobwa uzarebe buri utuntu twose nyine hari igihe akora akantu kumva yarasigaye noneho iyo rero akundanye n'umuhungu nkawe utaragira ubushobozi byibuze utaragira ahantu ushobora gukora amafaranga niho azakuzaho akagukeneraho bya bintu ukabibura mugatangira kugirana ibibazo ugatangira kubanga abakobwa bakunda amafaranga kubera iki wagiye mu relationship utiteguye haba mu buryo bwo kwitegura financially cyangwa se mu buryo bwo kwitegura relationship nagaruka kuvuga ngo nyine ngo abafite amafaranga nibo bagakundanye gusa ariko ku mukobwa muzima aribo bake bari hano hanze ushobora gusobanura ubwo ati babe wenda bedi yawe uyu munsi ntabwo mbashe kuyitegura ariko iyo ubutaha nzayitegura akabyumva wenda ntabwo mbashije kubona iki kintu aka kanya ariko wenda ejo nzakibona akabyumva ariko hari umukobwa azagahita gushyira muri icyo gihu hari n'abakobwa rega nk'inshuti hari nk'umukobwa rega yigeze kumpamagara tufite ukuntu turi kuvugana nkurunese ngo kingungungwa kwa mushuti wanjye zenga anniversary ngo tumufashe iki urumva niba ari inshuti yawe njye ni inshuti yanjye ngo tumufashe iki agahita akuzana muri ibyo bintu nyine kuko we afite groupe WhatsApp bafite ukuntu bavugana rero abakobwa bagira na influence bararebera nawo cyane iyo uhuye nyine gutyo usanga biteye confusion so niyo mpamvu ngiye numva ko niba ugiye kujya muri relationship banze umenye niba uri ready financially mentally uri kubyumva nta bintu byo kuvuga ngo ugiye kwishora gusa ngo wenda ngo upafatse umwana ngo wenda ngo bizapfa gukunda binyuze mu zihe nzira niyo mpamvu rega for the sake of love for the sake man singombwa bibere n'ibyamirenge ariko aba ari ikintu gifatika kigaragara man urukundo rega rurashira mabyemera ko urukundo rurashira menya kategori y'umukobwa muri kuri revenue nimusenga ku mwadeperi nibuze ko niba ushaka umukobwa mwiza wose wubaha imana jya mu rusengero urumva niba ushaka umukobwa w'imihanda hashya ubwo nyine jya mu maclub uzamukurayo niba ushaka umukobwa wenda umushaka umukobwa wiyubashye ufite amafaranga hari ahantu wenda babakunda kuba bari genda uhamushake ntago ari ukuvuga ngo hari igihe irari ridutwara nanone ukisanga ku mukobwa ufite values ze nawe uko yiyumva ugasanga mupfuye icyo kintu cy'uko uhubutse wowe utabizi aho kubusa ugasanga urahubutse menya ngo ngiye ndashaka umukobwa umeze gute numara kubumenya ujye kumushakira aho bari kuko urahazi rega no kubabona ntabwo biba bigoye umuntu afokasinze umugani wawe ugakora research social media zikwereka umuntu uwo ari we pe
Okay, but still on that, ari kintu nakomeje nibaza. Okay, actually nkunda kubyibaza cyane. Hari topic iri cross cutting sibyo muri societe yacu. Gold diggers sibyo abakobwa nkuko yabivuze ngo ikintu abaziho benshi ngo nuko bajya ahantu bafite icyo bahashaka. Ese question mark abagabo ntago ariko bameze nta bagabuzi who go after women for sex. Sibyo, that is very common. Nge rero ibyo bintu gold digging na men who are after sex mbifata at the same level, like ni ibintu bimwe kandi bihari. Ariko men are complaining about gold diggers, ariko sinzi impamvu nta muntu ugiye kumva. Ese abakobwa ba complaininga kuki abatipe babaterita bashaka sex bamara kwihabinga bagahita babacika? Nyine nanjye nibyo ndi kuvuga nyine. Ni ukuvuga ngo n'abahungu urumva ko bafite nyine iyo bagushakaho ikintu hari ikintu runaka nyine buri mutipe aza kukuvugisha ari cyo agushakaho, sibyo? Ni inyungu ze nyine abafite inyungu agushakaho, sibyo? Ni handi twabonye like a guy ashobora kuza yego akanaku introducing a new relationship mukajya muri relationship ariko nyine we icyo ashaka his after your physical features and appearance, sibyo? Ibyo ashaka arabibona hanyuma ajya kumva ngo your dating a guy ariko ukajya kumva save the date yasohotse with another with another lady, sibyo? Yego, ni the same case rero no kuvuga ngo rero nge niyo mpamvu ntago nkunda kuvuga ngo women ngo bameze gutya ngo men bameze gutya. I prefer kuvuga ngo abantu tumeze gutyo kuko umuntu nyine abantu benshi sibyo, which is not a good character, ariko abantu benshi bajya ahantu kuko for selfish interest kuko bafite icyo bahashaka. Same for men, same for women. Mpamya ko n'urukundo ngo tubwite urukundo ntago ushaka ukunda umuntu adafite ibintu ushaka. Exactly. Micho yaba character yaba ubwiza hari abatipe shobora kugati umukobwa w'igikara ntanya ntago mu bantu bankuru ntajya bamo kubyo ni kujya uzambona ndi kuvugisha umukobwa w'igikara ndi amaranga mutima ajya muri gezaho ibintu bitajya bibaho impamya ko rero yo selfish nubwo yinda igera ku mafaranga ikaba nyinshi yagera no kuri sex gahita ba ako aho haba hari difference kuko umuntu nibaje akavuga ati okay wenda Prisca ndamukunda kuko afi asagurya ameze gutya areshya gutya, sibyo? That's you, sibyo? Ni wowe ubwawe n'ukomeze yagukunze, there is love, sibyo? Yagukunze wowe ukomeze Prisca nkunda characters ze yagukunze wowe ubwawe nibikurimo. Ariko nibanje nkavuga ati ewan Prisca I want to use her as my sex device, you mutipe I want to use him, sibyo? For his money. Urumva bivuze ko the moment sibyo atazaba afite amafaranga then nta kintu tuzavugana, sibyo? Then that is not love. Ariko nimba ngo mukunze wenda ameze gutya nyine ibi byose bimugize umuntu, se niki ukunze umuntu ubukunze izina se rye wapi ubukunze nyine the combination ya za character ukuntu asa ukuntu avuga ukuntu muganira uburyo they make you feel. So nje that's the difference. Navuga rero ntago twavuga ngo abagore ngo bakunda utuntu nabo batipe nabo bakunda hari ibintu nyine bashaka, of course. Actually the difference is amo igihe wakunze umuntu ntago umukurikiraho ibyo afite. Thank you. Nibyo navuze kare, navuze ngo hari igihe ubuze ibyo umuntu akora ariko ukabyihanganisha. Niyo mpamvu nyine gukundana n'umuntu mutabaye inshuti biragorana kuba bamwizera, kuko hari n'igihe nge nigeze kugira umukobwa bize gukunda na ho gatoya ku buryo yena reka umuja amasingira ikibazo njyewe icya mbere ni uko ari ukuntu uba wizeye umuntu, ni confidence wifitiye tu iyo ni confidence cyangwa washyize areba bati bafite imiti bateraho ukavuga ati n'ubundi nibakoraho ndabafata ndahita mbona sinya ubukundana n'umuntu ubizi neza ko nagira icyo akora hari ukundi kuntu we wita ahinduka anikeka ibindi bintu. Urya umuntu ugukunda ntabwo ugukunda bya nyabyo bisiriya wemera ko umubiri wawe wawe cyane umukobwa aza kugusura akakuraza uwo ubizi ko intansiyo ze ari ukuguha uko ufite shiru ukabyanga. So ubwa mbere mbimwe aho wenda sinzi niba byarabaye ko niba byarabaye sebo ariko abahungu turi imana natwe turi imana. Nose kuki aba yaje kurara muri iyo nzu yasize yaboye yasize iwawe ubu byamubaye avuga concept yanjye topic main point yanjye iyihe ni trust burya trust ikunda kugenda abantu benshi burya iyo ikintu kikubayeho rimwe kikakubaho kabiri ntukifate nyine nka habit kuko ntabwo uzambona urugero nk'urugero nka boyfriend wawe ubona urugero
abonye nagusohokanye uyu munsi sibyo next week twatwigiye handi mu bintu by'ubwo gutyo sibyo ikibazo ni ukumenya ni ukubanza umukobwa niba mvuga deja strike strike akaba yanareka imana strike y'umujama w'inshuti yawe biraho cyane umujama n'umufata ukayohereza ntareba ariko umuntu muri kudatinga ntabwo ushobora gupfa kuyohereza abakobwa simubizi uyonye nk'akari ubwo biterwa nk'uko bavuga ngo ikizere umutwe w'umujama uri mu iyo relationship yego rero impamvu rero navugaga rero ngo dukwiye nyine kubanza gutrustingana nyine ni uburyo utizeye umuntu ngo nyine umuhe confidence iyo ari yo yose nawe utuma avuga ati bya bintu ahora nshinja wari noti ntabikora ngiye kumubaza hari ukuntu abakobwa tuvuge nk'iyaje gusura abakobwa benshi ubundi nyine aza yumva ko nyine ngo nyine hari concept ivanga ngo ntago wajya gusura umujama ngo uveyo ngo nyine ngo nta kintu akoze ku buryo ngo muryamane cyangwa se mwavinga sex urumva nyine bakumva ko umukobwa agusuye ukamwima rwose ariko ntabwo ari ukuvuga ngo ndamwimye hari ukuntu yego umuhungu ubuze agaciro kawe nawe ntabwo ari ukuvuga ngo ugenda uryamane n'abantu bose ubonye ngewe hari umukobwa rwose wigeze kunsura haraza ndamutekera urumva nawe ngo umutekera bisanzwe nyine ngende umushefu ndamutekera ararya turaganira arangije arasohoka ndamuherekeza arataha ageze mu rugo rwose yarambwira ngo ngo byatango byanyungu byabyantunguye ibyise byagutunguye mani abahungu nashatse umukobwa ndyamana nawe sinamubura mfite amafaranga ntagenda nkashaka hari abakobwa atari ukuvuga ngo ngiye ku muhanda hari abakobwa rwose ushobora kubwira ati ngo irungwereze aha ngaha turyamane nashatse ko ndyamana n'umukobwa sinabibura rero hari abakobwa hano hanze bumva ko ngo ku buryo ushobora guhura n'umuhungu ngo ni ngombwa ngomba kuryamana nawe hari abantu arabangu bazi agaciro kawe ntabwo ari ukugenda ngo uryamane n'abantu bose ubonye ngo ni uko ngaho ari umukobwa njyewe nshobora kwemvita kuko bitewe n'ukuntu usaba bitewe n'ukuntu tuganira ngiye tukaganira tugahana ibitekerezo ugataha igihe cyazagera twakumva wabyiyumvamo ko wenda bishoboka ubwo tukaba twabikora ariko ari ibintu ntabwo byabanje kumvikanwaho atari ukuvuga ngo ndagufatiranye kuko mufite ukuntu ngo kuduha ngo biriya bintu byanyu ngo ari n'impuhwe ngo mwana tugiriye ngo cyane ngo nyine ngo hari ababyumva gutyo ntabwo uzi ari impuhwe urankeneye nanjye ndagukeneye turakeneranye rero ntabwo abahungu twiha agaciro kugenda uryamana n'abakobwa bose ubonye nabwo n'inyine ni aho ngaho ubugabo nyine butakarira bagenda bavuga ngo turi ngintaya ngo abahungu ngingaruzwa amajipo sha ngaruzwa amajipo ingaruzwa amabizu abahungu nyine twaba ingaruzwa amabizu ubura n'ikintu gituma abakobwa benshi banatu basa nk'abadukontorora ni ukubera kiriya kintu kumva ko bafite ikintu twifuza kandi ntabwo icyo kintu bazakiha none se umukobwa yakwiryamanya wenda se bya mico yateye ariko ntabwo yakwiryamanya n'undi urumva ariko urankeneye oke nyine biri naturali turakeneranye urankenera nawe ndagukenera bivuze ngo twese dufitanye agaciro twikumva ko abakobwa aribo bagenga uko ngo imiryamanire nyine y'abantu ngo yabishatse ngo ye ngo aho abishakiye ngo nawe ngo niho ugomba guhita ubishakira nyine abahungu twabaye ingaruzwa amabizu nyine nta kwitekereza tujyane mu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina kandi natwe turi abantu bifatira icyemezo kuri biriya bintu wabyanga rwose ari ukuvuga ngo uhite umuhakanira mu buryo bw'indirekiti ushobora gukoresha uburyo bw'indirekiti apuroci z'umukobwa zose nta mujya mutazizi deja nyine niba umuntu adahwanye n'amahame yawe Arsene avuze ikintu kizima pe I agree iyaba abahungu bose bari bameze gutya rwose twari kuzajya tubasura ariko ikibazo ahantu kiri nyine urumva nibyo nababwiye hari ibintu nyine biba biri rare biboneka gake rero niba uzi ko 80% kuri bugende wa mugana akagufatirana why do you go there also the first place kuki umuhungu akubwira kumusura aribwo bwa mbere mu kimenyana ukagira iki gitekerezo cyo kujyayo ya nuko nibyo navuze ikintu hari the general overview nuko akenshi inshuro watemptinze wenda kujya kumusura cyangwa kujya gusura abahungu you know bagerageje that kind of approach nibyo wumva abakobwa bose nyine bari kubwira ni nabyo biba ni nayo reyalite nyine rero ba batipe bameze nka Arsene ni bake si byo reka mpita nkubariza ikibazo usubize rimwe feminism igaragaza ko abakobwa mufite ubwenge nyine mudese azime mufite ubushobozi bwo kwifatira ibyemezo icyo mushaka n'icyo mudashaka kuki umuhungu agufatirana uri
kandi bigaragara ko namwe muri abantu bazi kwifatira ibyemezo. Okay. Novango ntago vango nuko utazi kwifatira icyemezo sibyo? Hari ukuntu njya gusura umuntu already ntago of course nashaka kugu kira mu bintu tarimo nyine arabagufasha ku ngufu nda case igihe wamubwiye oya aga proceedinga abagufasha ku ngufu the moment I mentioned no ariko the thing is nje kintu ndebaho ni in the first place iyo situation kuba wayigiyemo umuntu mwari inshuti mwari mumeze neza ubushize bwawe bwiza uramusuye nyine bisanzwe muje kuganira ariko n'utujya gusura umuhungu bumva ko ari ibintu bisanzwe ari ikibazo cy'amatsiko that's the thing nibyo nkubwira ntago tukwije reality ntabwo wakumva ari ibintu bisanzwe ariko nge ndi kugura igero what it could be like iyaba hatari babahungu nyine bameze batameze nka Arsene sibyo ugiye kumusura muragane bisanzwe none nagerageza kugupasswordinga nyine into that act kandi wowe atari byo byakuzanye hari akantu nyine kaba kajemo tu okay nk'umuhungu ujya gusura kugisanga muri society wagiye mu byukurujyanwe n'iki tutabeshyanye ndakubwiye nago turimo zwagugana ndimo ndagutereta sibyo ndakubwiye naragukunze naragushimye mu magambo ariko nkubwira wumva ko harimo floating na no nyine harimo ibintu biri twabyita biri sexual oriented ntabwo mvuga sex ariko bigandira mba nkubwiramo no kugufratinga nkujyana muri yosanzwe nubwo ati wansuye ndashaka kukubona iyo umuntu akubwiye gutyo ukagenda wumva ariye objective kwe njewe I believe ko sibizo umuntu aba ari adult sibyo kandi nkuko basigaye bashishikariza abantu ko nyine don't give out signs niba ikintu nyine bivuge umuntu amenye what are your intentions kuvuga ngo twaganiriye ngo tuvuga kuri ibi ubwo rero directly bivuze ko nuza kunsura you coming for sex no like ntabwo nabikubwiye directly umuntu niba aje kukureba kugusura nyine you have to clear out your intentions sibyo mubivuge tube ati okay njewe nawe nihe path dushaka gufata mbese dushaka what kind of relationship dushaka kugirana hagati niba nabyemeye ko we have this kind of relationship ubwo ndaza kugusaba icyo kinzanye ariko mu gihe ntakubwiye ko I'm interested in that kind of relationship maybe nyine turi nase ntabahungu n'abakobwa bari inshuti kandi basurane ntagira ikintu biba urufite abahungu ujya gusa yeah I do have a male friend umeze gutyo sibyo uyu ujya kumusura nta kibazo nta kibazo akanzura nta kibazo ntagira ikintu kiba ariko kuri byane twavuze ngo umuntu hari ikintu yavuze nyine cyankangaza ngo ufite a girlfriend cyangwa boyfriend ngo akajya gusura ngo ndi mu sha let me tell you the moment you're in a relationship biri beta ku avoidinga nyine iyo misurire nyine avoiding any situation is a date za hato na hato n'inshuti nyine avoiding any situation ishobora gutemptinga the cheating kuko turi abantu twambaye imibiri ntago bavuga ngo ngiye ntago ndi bubikore ahubwo the best approach nuko wirinda ikintu cyacyo cyose cyakujyana muri iyo nzira for example ngo I have a boyfriend ngo ariko ngo ngiye on a date with my friend ngo ngiye gusura my friend you know like niba uri muri relationship hari ibintu bimwe na bimwe n'ubutagomba kujya mu bitewe nuko cyakujyana ntabwo ushobora kugira umukobwa ngo inusure ngo ndashaka kuturyamana yahita akubwira ngo how much kuko biba bibaye transaction urumva ngo inusure ndashaka kuganira nawe ukabuzi neza ko ari buvuge yego cyangwa hoye sibyo wowe ugiye gusura umuhungu mu mutwe wabyo biba birimo ko wumva ko ashaka kuzana iyo sije musegute ntahandi hantu twajya nyine ubu byumva ko nta kindi kinashaka rero nawe ugiye course umwe ubwo umwima ariko ububizi akenshi yenda bitwa na chemistry cyane uburyo muba mwanaganiriye na situation y'umusanzemo hari igihe hari turn off na turn on ariko rero tubaye honest buri wese aba iyo umuntu akubwiye yavuze iyo board yosije aba ashaka kujya mu wa njye hano buri gihe yagiye gusura ubushuti ubu nyine noneho bamwe nyine yarasubije kumusura urumva kujya gushimuka musanzwe ibyo bari bisanzwe nyine yagiye na gutwara rero ubwo ajye barabona umuja murafunze noneho aravuga rero ese kufunze bimeze gute aravuga ati ubu sinakutaha ibaze wowe niba uri umukobwa wari usanzwe ujyayo of course ntabwo ibyo bintu wabyo expectingaga
That's great. How dare you approach me the first time? At least you could just wait until like two, the second time. Bivuze ngo 3 times byaba ari okay. Eh, kwa muremye mikizi. Eh. Je suis un peu plus de temps. Duhuye aka kanya ntabwo nzubuzima yabayemo mbere nange nanaga zubuzima nabayemo mbere nagazi inshuti mfite nange nago nzi inshuti mfite be na mbere no kuvuga ngo icyo byose tujya guhura hari abantu dufite nyine hari abantu tugira hari close friends urumva hari aba friends hari abantu tuziranye hari nabandi bantu babo dukorana nibiki nabo twamenyanye bivuze ngo hari abantu mfite hari nabantu bafite icyo kintu abantu bagomba kukimenya ko ugiye guhura n'umuntu hari abantu hari abandi bantu yarafite. So niba ugiye guhura n'umukobwa rero uwo mukobwa ko niba gukunda yagakwiye kureba muri abo bantu afite agafata abo ngabo bakwiye kuba bajya muri two yavugaga akabavana muri etape imwe akabasubiza inyuma muri etape imwe nyine akabakura iruhande rwe cyane kuko niwe wahisemo muri abo bantu ariko umukobwa uzaguhitamo agakomeza no kuba around y'aba bantu uko gikumba kumvuga ngo yamusoka nibyo ari navugaga hari utuntu nyina kibashakaho nta yanze kubarekura hari abantu umuntu abadashaka kurekura bitewe n'inyunga bafiteho nero nimba ubona umukobwa hari abantu yanze kurekura uwo mukobwa she belongs to streets ntago ari umuntu ntago ari umuntu wawe umukobwa ugukunda afata aba bantu umukobwa ni wa muntu uvuga ati aba bantu wera tuvuge nayo mfite aba best friend aba ngabo bwo nisemo mu boyfriend mu muri bo abagomba kwita aba friend abantu muziranye ariko bitavuze ko hari abantu mushaka kuba muziranye bitewe n'ikintu muhuriyeho runaka ariko nanone mu buryo buri emotionally ntagabo n'ubugomba kwagumana mu gihe wahisemo umuntu ubugomba kugumana ba bantu bawe busanzwe nyine mu buzima bwawe ariko ba bantu muhenginga ngaho uti ngo mwasohotse ngo mwagiye ibyo bintu ubugomba kugerageza kubiganya ko ubu wahisemo umuntu mugiye kujya mu bikorana niko byumva rero nubwo n'uwo mukobwa ari muri ibyo bintu ntihandi uzasanga yindi mukobwa mukundana ariko ugasanga hari akandi kajama kamwe kamutesheje umutwe adashaka kurekura uwo mukobwa ntabwo aba gukunda bro abakobwa bo bazi variyo yabo ku kintu kijyanye na kiriya azi umuhungu agomba guha n'uwo atagomba guha natwe tugomba kumenya umukobwa tugomba guha n'uwo tutagomba guha kuko natwe dufite agaciro kacu nyine ngomba abagabo bagombe bongere bibuke sibyo rero niba uzi ko ugiye gukunda n'umukobwa siga ibindi byose wari ufite inyuma yawe mukundane n'umukobwa niba azi ko agiye gukundana nawe utwo duhungu twose niba kagutegeraga niba kaguhaga ngahe gasiga ubwo nyine ubwo wiyemeje gukunda uwo muntu muterane imbere ndagira ngo mbashimire twagize umwanya muto mu gihe turi benshi kandi twese dufite ibitekerezo byubaka kandi bifasha mu rwego rwo guteza imbere sosiyete nyarwanda ndetse no gufasha no kongera ubumenyi ku basore kumenya agaciro nk'uko wavuze value yawe nk'umugabo n'abakobwa nanone kumenya value yabo no ku buryo tugomba kuganira tukabasha kubaka sosiyete nyayo kuko mu by'ukuri relationship nizo zigira umuryango iyo zipfuye rero iyo zigenda zipfa tukiri batoya biragorana nibwo twisanga mu myaka 40 nkatwe nta gahunda dufite yo kurongora mu mutwe wacu tutazi uko byagenze niyo mpamvu iki gitekerezo cy'iyi podcast cyabayeho nagira ngo mbashe gufasha kandi nanjye mbashe kwigiraho hari abatipe benshi zanyine bagiye bansereza ngo ndi muri retour rudaje nasubiye inyuma ariko ndashima ko uyu munsi ndi hano ndi muganira nama rero nkaba nagira ngo mbashimire kandi ndifuza ko twazanakora n'indi parti yenda tukagabana tugasigarana n'abasore gusa tukongera tugakora n'abakobwa kugira ngo bizabe noneho hari conversation irambuye abakunzi bacu ba Wino podcast turagira ngo tubashimire kuburi uyu munsi mwaduhaye kandi tunabasaba ngo mujye kuri YouTube yacu mu liking mu subscribing kuko dukeneye support murakoze.